mpenzi yego narahageze bangirira ishyari baraneranya kumushumba baturiya muntu ibiki nibiki ese urabizi yuko yabyariye mu rugo babasaza banje babaye abana banje yewe data we urumva bavuza amagambo menshi bavuza amagambo menshi nk'ubu buhamya ntanze noneho barangije arababwira atumva yabonye umwuga w'uburayo kubukorera hanze bijyanze nonaje kukorera mu nzu y'Imana donc abagabo bacu agiye kubamara none n'umushumba yabona abantu bose baza bashaka pasteur none akabona rimwe na rimwe bari no kumuha n'amafaranga akavuga ati ariko burira umwana buriya yazanca inyuma byazagenda gutya abantu barabizi basengiye mu itorero nasengiyemo ibete barabizi nta kintu cyankuyeyo sinavuyeyo no ku kintu kibi ahubwo umushumba yaranyicaje arambwira ati rero Clarisse nta bihanga bibiri mu nkono bihanga bibiri mu nkono yego dore abantu bose baraza bavuga ngo pasiteri pasiteri kandi uri umuvuga butumwa ibintu bimeze bite ndavuga nise mushumba iyo ukurikiranye ibiganiro niyo ndi kuri radio mucyo ese niyo ndi mu materaniro njya wumva mvuga pasteur igikundiro cyanjye kinkururira intambara yego imana inyura mu muhanuzi twari turi kanyarira irambwira ngo umugabo wawe rega ntago ari kurenga umugabo wawe murasengana ha turasengana ngo kandi ngo nizahabiriho icyondo ukuntu Imana yambwiye ngo umugabo wawe ngo namuhinduye zahabu ngo uriho icyondo ngo ariko mu gihe gikwiriye ngo nzakuraho ngo nzazana amazi meza ngo nkureho cya cyondo ngo hanyuma aze ari zahabu wumva wifuza kuko ngo muretse ngo akaguma ari zahabu ngo ku buryo umuntu wese ayireba ngo ntago mwabana irambwira ngo ariko kugira ngo muzabane ngushiriyeho icyondo kugira ngo abandi bantu batazagira gute batazagutwarira zahabu noneho bari gufata irembo bagahita banyuza i Bugande tugahita kuko niho nari bari kuza kunyambukiriza kuko ibyangombwa by'inahanga kugira ngo mbone visa ngende hanze byari byanze ariko bari batekinitse ku buryo i Bugande ho ndibuze kugira gute ndibuze kuhuririra ubwo birangije ubwo ngubwo nditunganyije ngiye kujya mu materaniro nkoze ku cyumba nari mvuye muri dushe mvuye koga nkoze ku cyumba nsanga bafunze icyumba cyanjye kirafunze ndavuga se ko mufungiranye kandi amateraniro yageze ngo nta hantu ujya mbona mama araje abafashe telefone yanjye arayitwaye anzaniye akadobo agashyize munsi y'igitanda ni bya bitanda bimwe bashyiramo munsi agashyiraho ngo aravuga ati ibintu byose uzajya ushaka bezo zose ujye uzikoreraho ngo ariko ntiwongera kuva aha ntabwo uzongera kuva aha ngaha ndabona se habaye ikintu ntabwo uzongera kuva aha ngaha babanyatse telefone mugende kuvuga se habaye iki baraje barambwira tumva ngo harya ngo wanze ngo runaka nanze kumuvuga mu izina ngo wanze runaka ngo rero ngo ubungubu mugomba kubana ngo mugomba kubana ngo nta hantu uzongera kujya ngo ibyo bivuga butumwa byawe ngo nibyo bintu byo kwakira Yesu ngo wabaye ikigoryi mu mutwe ngo uburokore bwaragiye bukugera mu mutwe birangiye ako kanya bahamagaye mama nyine yirebye arayitaba ahita nyine avuga amakare menshi ngo ariko ngo mwe mudushakira iki ku mwana tukumuha fande na si igitutsi sinagisubiramo amaze kumutuka afande aravuga ati aba babyeyi bawe ntago bumvikana koko bari muri target kuko bavugaga ngo ubuyobozi ntago buri hejuru y'amategeko y'abana nyine ngo bafite uburenganzira bwa nyuma ku buzima bwanjye abayobozi akababwira ati iri ni ihohoterwa mwakoreye umwana kumufungirana no kumukubita n'ibiki byose bamaze kwanga rero bafashe umwanzuro nk'abapolisi baraza bica urugi ubwo abantu niko bahuriye muri karitsiye baraje bica urugi ati se ati burya bya bintu by'ubukwe byari biri aha ngaha byari igipapirano nibwo nahise mbita mu matwi numva koko n'ubukwe n'igihe kizabe ubwo ngubwo barangije babomora ya nzu baraza bamfungurira icyumba kundi mama yarazindukaga mu rusengero kwa ADEPR akazinduka akajya hafi y'umuryango urumva Brezil yego noneho yagera hafi y'umuryango abantu bakagira ngo ni ishyaka ryo kuzinduka mu nzu y'Imana naho agiye kubara akaba yari afite agakayi na bibiliya na bike noneho umuntu yakwinjira akandika rimwe umuntu yakwinjira akandika rimwe ariko ngo yari yarabaswe gutya noneho akaza gukora igiteranyo akareba akavuga ati ati mana we hateranye abatutsi batanu ati hateranye abahutu icumi tu ati reka n'ukuntu batwisha n'ukuntu batugiriye nabi zaburi nshya
Bukunzi wa zamu twongeye kubasuza mu izina rya Yesu Kristo, turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe. Mugumye neza muri hose kandi kukwiza kw'Imana gukomeze kubana namwe. Ni plaisir ntaganzwa uri kubaramutsa nshima Imana y'amahoro yuko indamukije amahoro kandi yuko yandinze. Hanyuma ariko kandi nanone ntabwo ndigenyine, ndi kumwe n'umukozi w'Imana. Ni umugisha ukomeye cyane kuko abagize umugisha wo kumwumva bumvise ko hari ibintu bikomeye cyane Imana yashyize muri we. Reka tumwakire rero, hatangira adusuhuza, namara kudusuhuza aratwibwira. Nubwo nzi ko abantu benshi bamaze kumumenya, ariko noneho harimo n'ushobora kumukurikira ubwa mbere ikamutera amatsiko yo gukurikira ubuhamya bwa mbere. Hanyuma tuze gutangira ikiganiro twamenye mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Amazina yanjye banyita Uwiragiye Simbi Clarisse, nkaba ndi umuvugabutumwa bwiza, abasengera mu itorero Betelehemu. Yego. Ibindi Imana iduhana umugisha. Yego. Isimbi Clarisse, ka kazina kandi bavuze ari Uwiragiye. Uwiragiye mama. Aha, ngiye nagusezeranije ko nzakwita Isimbi. Ariko nari agasirimu wa mugani wawe. Uyu ngubu basigaye baduhina twita ba sisi. Yego. Hanyuma Clarisse, nimugoroba twaraye tuganiriye uduhamya uyu munsi wa none. Hashize amasaha 15 umaze kurebwa nawe n'ibihumbi 10 bimaze gukurikirwa amanya bwawe. Ndashaka mbere yuko dusenga tuganira igice cya kabiri, abantu bahe ba hafi bakiye gutuhamya watanze cyane ko abantu bashobora kuba bakubona gutambuka ariko batazi amateka n'ubuzima wanyuzemo. Murakoze cyane. Ntago komanteri zikabije cyane cyane yuko umuntu aza no kuri kamera witeguye ibyiza ndetse n'ibibi. Kandi burya Yesu yaratubwiye ngo tunyure mu nzira ifunganye. Inzira ifunganye ni inzira iruhije ngo kandi abayinyuramo ni bakeya. Ntago ari uko ibyo nanyuzemo abandi batabinyuzemo. Yego. Ndetse hari n'ababinyuzemo kundusha ariko batabashije gutera iyi ntambwe. Yego. Ariko kubw'amahirwe, kubw'ubuntu bw'Imana, kuko ab'Imana yahamagaye ni benshi ariko abitabye ni bake. Ndashima Imana rero ngiye ko yanshoboje kugira ngo mbashe kubera abandi abandi batari kuvuga, mbashe kuvuga imirimo y'Imana. Rero ntago binteye isoni, nta nubwo binteye ipfunwe, yaba bazabyumva ndetse n'abazabikurikira. Gusa icyo nshimira Imana, nababwiye ubuzima nanyuzemo ariko ntago nkibirimo, ntago nkibirimo. Namenye Yesu, kandi impamvu naje kuri kamera ngo mbivuge nuko namenye itandukaniro ryo kumenya Imana no kuba umuntu atari yayimenya. Yego. Uti namenye itandukaniro ryo kumenya Imana no kubaho ubuzima bwo kuba umuntu atazi Imana. Hanyuma rero wari watangira kubona feedback z'abantu bakuvugisha cyangwa donc bavugisha maze ngo abantu bari batangira kumvugisha. Gusa narebye mu makomantere, nabonyemo abana bamwe banzi twariganye, nabonye abanzi mu buzima busanzwe, abanyuze inbox dusengana, Clarisse watinyutse gute guhita ujya kwitangazamakuru. Ariko n'ubundi nababwiye yuko atari ubwa mbere abantu banzi, kuko nkora umugabo wivuga butumwa, n'ubundi nkunda gutanga ubuhamya cyane yuko Imana yabinyujijemo kugira ngo nzabashe guhumuriza n'abandi bakibirimo, kugira ngo mbabwire ko hakiri ibyiringiro. N'ubu ngubu impamvu ndahanga ndi kubwira ba bandi batari babivamo, batari bagira umwete, cyangwa se bafite ipfunwe by'ibyo banyuzemo bakumva yuko Imana yabataye, nta neza y'Imana babona, ndagira ngo mbabwire ngo haracyari ibyiringiro kandi byiza biri imbere. Amen. Hanyuma ndagira ngo nongere nisegure ku bantu bari kuvuga ama makeup. Si umukozi w'Imana yisiga makeup, njye ntabwo ndi umu ADPR, kandi twebwe turabyemerewe cyane yuko ntago tubikorera ubwibone, ahubwo nuko tubyemerewe kandi nta nicyo bidutwaye. Imana ibahe umugisha. Yes, nacyo naribuze kukikubazaho mbere yuko dutangira, kugira ngo wenda abantu babohoke. Buriya hari abantu baba bakiri donc biterwa n'umuntu wese ukuntu aba yumva ibintu. Ariko nifuje ko dusoma message nkeya kuzo banditse. Hanyuma bamwe baravuga ngo I'm proud of you sister, you are now living your destiny.
abandi bangu Imana irashoboye nta kintu kimwe kidashoboka ubwo yararebeye kuri ubwo buhamya bukomeye gutyo undi aravuga ngo Uwiteka mubugira neza nanjye ntumpiteho uhita ubyumva ko nawe ashobora kuba ari muri ubwo bubata undi aravuga ngo kuraje icyo Imana ivuze kiba gifite imbaraga nyinshi cyane kuruta icyo abantu bavuga ubwo yarabivuze mu cyongereza undi aravuga ngo nguko uko Imana ihamagara uwo ishaka ko imukorera undi aravuga ngo yo ndamwibutse disi twariganya nitwa apapeni ni hehe naho nize mu wa kane mitampava yego njya kabuga high school aranzi nyine mu badivi nabyo byarananiye kubera uburara yego hanyuma undi aravuga ngo reka ntere agasonga bugari ubwo yaragiye kumva undi aravuga ngo guma muri Yesu biraryoshye undi aravuga ngo Imana irakomeye koko ndumva n'ababaye akahebwe izabafata mpiri urumva nigere uri ikimenyetso cy'uko nta muntu Imana itarafata nta muntu Imana itagukura pe yego undi aravuga ngo urakoze cyane umpumuye amaso hari ibyo atabashaka kureba Yesu urakoze cyane umpumuye amaso ni mwiza undi aravuga ngo amasengesho y'ababyeyi burya arakora amen undi aravuga ngo cyakoze niba Imana yarakurokoye koko Imana ishimwe pe nkuzi Kimironko kuri Remera Catholic Remera Catholic si muri primaire aranzi nyine kubera yuko twari tukituye aho ngaho sinakubwiye mu buhamya natanze yuko twari nari mfite inzu nyine nkunda kubamo kandi ni hariya mu bice by'i Remera nyine aranzi nyine barabice byaracitse yego undi aravuga ngo yo habwe umugisha mama Clarisse ndagukunda amen undi aravuga ngo ndagukunze wa mubyeyi we undi aravuga ati by'Imana tuvuzeho bizasohora nubwo twaca mu bikomeye undi aravuga ngo uracyari n'umwana disi iyi ni umudamu mwiza cyane nkunda uba muri Amerika iyo ari kumva umuntu rwose aragira afite ukuntu yanareba ibintu ukumva ko yabyumvishije cyangwa atabyumvishije nabyo ni byiza cyane namukunda cyane undi aravuga ngo plaisir ijya wibuka gukosora yavuze département ariko ni appartement amen Imana imuhumurije arakoze cyane ya bibaho cyane ko umuntu yakwibeshya hanyuma Imana imuhumugisha yego undi aravuze ngo ndafashijwe undi mukobwa utarakira Kristo aravuga ngo ndangire uwo muzungu undi aravuga ngo ya nabonaga nkuzi ariko nabuzaho nkuzi none nsanze warize Remera Catholic mise nkwibuka cyane murati nkuzi twiga muri primary agusesha iyo ntambwe watangiye Imana gukomereza amaboko kandi gushyikiri amen undi ati isimba umukobwa wacu ndashima Imana cyane ku bwawe amen ya undi aravuga ngo jya ku musozo w'uko wakijijwe nuko naho gukundana n'abakomeye byo nta kamaro kuko ayo mafaranga ni bake agirira akamaro yego undi aravuga ngo porte monnaie pas corte monnaie Imana imuhe umugisha nabyo rugamba ubu ni bishop wa Bethesda Holy Church nahabwa umugisha amen undi aravuga ngo ubuhamya nagiye numva kuri Zaburi nshya n'izindi cyano za Gikristo nibwo bwatumye nkizwa mukomereza aho ndabwuba cyane n'ubu ndabwumva amen ya undi ati ya Yesu we ya ngira ngo nibi ngibi mu ncamakeya undi ati ubuhamya bwawe buvuze neza cyane ariko ibyo bya makeup birakabije uzabireke urebeye ku sura ntawamenya ko wakishijwe n'ubundi iyo urebeye umuntu ku isura ntabwo umenya ko akiri cyatakishijwe n'igereye umuntu yambaye ibintu bigera hasi atashyizeho na makeup kajya nkakijwe kandi adakishijwe
ariko se ko nanze gusuka ngo ni icyaha nkaba mbona n'abavuga ubutumwa basotse undi ati make up ntanu bihurira undi ati mureka ahubwo musengera Imana yamuhamagaye zomukuramwo imirimo nanje yarabinkoreye undi ati ndakubwiye ko gushyira make up ari icyaha undi ati ndagukunze cyane nanjye ndabona yareka make up n'amaherena akamaramaza undi ati imyemerere y'idini ntukayishyire muri rusange ubu wiri gucira imanza ababikora none wabimenya ko gukizwa ari wabimenya gute ko gukizwa ari ku mutima ariko mwagiye mureka ubujishi undi ati warasaze nyine ijya wisukira ariko rero rubanda mucumurira ubusa uziko muzajya mukererwa gukorera Imana mugiye kujora abandi amaherera n'ibindi batwaye iki mwakurikiye bamwe bukagira abo bavana aromepe undi afite undi ati afite make up myinshi n'amaherena kabisha undi ati Marie Claire afite ubuhamya bwafasha benshi rwose ariko kureka uburaya n'ubusinzi sibyo byonyine bisobanura gukizwa ahubwo tutambuka ku batatuzi se babasha kureba mu mutima hari ibirango wakijijwe agomba kugira uko kugira ngo harimo imyambarire na make up undi ati ubwo yabyumvise gusa ntitugaca imanza undi ati umva uko mwabaye make up n'agakiza se bihuriye he muzi guca imanza wasanga azabatanga mu ijoro abatayisiga undi ati niba ari nta rubanza bimucira nta cyaha aba yakoze rwose nimugacumuzwe n'ubusa ati ntago Imana ikorera muri make up igihe nikigira Imana izamubwira azikureho sinabonye abatabishyiraho ari bo babi aha undi rero aravuga ati umuyobozi ukomeye mwagiye mureka gusebya abayobozi ubwo se abakobwa bari i Kigali beza ninde waza kukwiteza mwa mushaka kumenyekana gusa undi ati buri wese ni mwiza imbere y'umubona ntuzishuka umugabo washatse gusamba ntareba ubwiza undi ati none se uyuwe urabona ko kari mubi undi ati ni mwiza cyane pe nuko amaso yawe ahubwo ashobora kuba arwaye yes reka noneho duse nk'abasubikira wenda komenti ahangaha ni nyinshi cyane ntabwo twazirangiza ariko nanone ibitekerezo by'abantu benshi burya umuntu ashobora kubikuramo igitekerezo cyamugirira akamaro muri ibi byose bagiye bavuga harimo ibyo umuntu ashobora gutekereza bikamugirira akamaro none ashaka kwibariza wenda akabazo k'amatsiko ese ku muntu wenda watekereje ko ufite ubuhamya bwiza ariko make up akaba ari akantu nyine kagutakarije amanota ubyumva ute cyane ko ahise avuga ngo hari aho bavuze ngo hari igihe indaya ishyiraho make up none wakijwe nawe agashyiraho make up ku buryo none ushobora kubareba ntubashe kuba wabatandukanye none nagira ngo nkubaze mu cyimbo cy'ababyibajijeho bose ese ubyakira gute ku muntu ushobora kubona ko wakabije make up wakabije ubwo mu by'ukuri wabivuze gutya yavuze ko wenda ushobora gushyiraho ka make up ariko kadakabije wakabije Imana imuha umugisha buriya Imana ihamagara uko ishaka kandi Imana itoranye uko ishaka ijambo ry'Imana riravuga ngo mugume uko mwahamagawe rero uko wahamagawe muri muririmbyi ni waririmbye neza aravuga ngo buri muntu wese mu itorero abo wejejwe muri ryo icya mbere rero ni ukuba wejejwe cyane cyane ko uyu mubiri ntago ariwe uzasanga Imana ahubwo umuntu w'imbere niwe uzasanga Kristo kandi birashoboka yuko Imana ishobora kumpamagara mfite izi make up kugira ngo ibwire n'ababandi bari hirya ibabwire ngo birashoboka haracyari ibyiringiro rero umuntu w'imbere niwe uzahura na Kristo cyane cyane yuko bibiliya ijambo ry'Imana rivuga neza ngo mutinye icyica ubugingo ariko icyica umubiri ntacyo gitwaye nge rero make up niko Imana yampamagaye kandi itorero nsengeramo nta kintu bintwaye kandi no mwivugabutumwa nta kintu bintwaye ndetse n'umuntu wanjye w'imbere aracyakomeje ahubwo ndakwinginga mu kubaho kw'Imana ngo wongere ugume uko wahamagawe Imana yo mu ijuru ibaho umugisha nta bintu byinshi natanga birumvikanye cyane Imana imuha umugisha nari ngiye kwita nkubaza nti mu myaka igera nko muri 7 cyangwa 8 niba ntibeshye umaze wakiriye agakiza cyangwa 9 gutyo Imana iramutse gusanze cyane ko ujya wumva ijwi ryayo rigusura amanywa na nijoro
Imana ikakubwira ati ubu noneho mwana wanjye ndumva nifuza ko ku munwa wawe nta kintu kimuzongera gushyiraho ku maso ntuzagira ikintu kimushyiraho ari Imana no kwiyepia bihagarara ari Imana ari Imana taranga amaranga mutima y'umuntu cyane cyane ari Imana gusanze ari Imana isanze ari yibimbwiye nabikora rwose nibya kugora uye ntago bingora nese kumvugana nayo mfite ayo maherena mvugana nayo mfite ayo maherena mvugana nayo nisize iyo minwa uko babivuga ariko ndabinginga mwe gukerezwa nibyo ngibyo ahubwo twite ku muntu wacu w'imbere twite ku muntu wacu w'imbere naho ikica umubiri cyo ntacyo gitwaye kandi ndakwinginga mukubaho kw'Imana gumuko wahamagawe yego yes ngira ngo na Pastor Hortense nawe yamaze igihe kinini ari pasteli yimakia yepia akura buri kimwe cyose gabisa asirimutse cyane ariko one day ngo Imana iramusanga imubwira rwose kubikuraho kandi atari umwadeperi abikura ubu ngumu murebyo ajyaho numwa deferi kandi atari umwa deferi ubwo Imana kandi sibwo yarakijijwe ntago bivuze ko icyo gihe yarakijwe ahubwo okay reka nkureho urujijo kuko ntago nkora mwivuga butumwa gusa ku macaca atanduka amacaca nyina abantu bita amacaca n'aya matorero atari ADPR ngira abashuti benshi bo muri ADPR ngira n'ibyumba byinshi byo muri ADPR nanjye ubu twabaye inshuti rero iyo Imana inyohereje muri ADPR ngenda nk'umwadeperi kugira ngo ntagire umuntu nsitaza ntagira nanone n'undi muntu uri butinde cyane kundebaho sibyo ariko bitakuyeho yuko ariko kuntu nahamagawe kandi n'itorero nsengeramo rirabyemera nabwiye ko nsengera mu itorero Bethlehem umushumba wanjye nkunda Faustin Muzindutsi naho ngaba mwita Mugisha ariko cyane Muzindutsi ryavuyeho basigaye bamwita Mugisha biremewe ngira ngo birumvikanye cyane kandi rwose nanone n'abantu bakigendera ku madini cyane nabo ntabwo twabarenganya buriya ni icyo cyiciro ndabakirimo cyangwa se n'urwego bakirimo n'abandi Imana ibahe umugisha ntabwo narinzi ko mwakwakira abantu batari abadeperi ariko twese turi aba Kristo ije muri Imana avuga ngo buri muntu mu itorero nako n'umuririmbyi aravuga ngo abo wejejwe muri ryo turabizi neza yuko buri dini riba mu mugeni wa Kristo epfa kuba ari idini gusa ryemera Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo kera ntabwo narinzi ko hari umu isilamu wakizwa ariko maze kumenyana n'abayisilamu benshi baba Kristo kandi beza bajya no gusari rwose n'igisibo bakakijyamo ariko akaba ari umukristo mwiza mu bantu Imana yanashyiriyeho zino mbuga nkoranyambaga harimo abanyamadini batemera kujya batemera guterana kwera aba mambure yabo bavamo bakajya gukurikirana iby'ubwami bw'Imana abayisilamu baradukurikira ari benshi mfite umuyisilamu ntashobora guhaguruka ngo njye gukora uvugiza abantu ngo abure byibura amafaranga make yampereza kugira ngo dufashe uwo muntu igihe cyose ari igikorwa cyo gufasha kereka iyo nta mafaranga afite aba ati ngomba gukorera Imana kuko nahishuriwe gukorera Imana ibyo ari byo nkagira abantu benshi nyine bagiye batandukana nari bize kuvuga ni ibintu byanyeretse ko tudakwiriye guca imanza bitewe n'aho umuntu asengera ahubwo buri wese akwiriye gucunga izamu rye akaba amaso iby'idini ibyo ntabwo Yesu azabigendera aza gutwara itorero cyane ko nta dini na rimwe yasize ashinze ahubwo yasizeho itorero kandi itorero riri mu magana menshi cyane y'amadini cyane n'ubu twicaye kuri kamera impanda y'Imana ivuze ntiwavuga ngo mbabarira mbanze nsubire muri ADPR cyangwa nange ngo mbabarira mbanze nsubire oya aho uzaburi kuko ufite ikimenyetso gusa cya Mwuka Wera uzahita wambuka so ndagira ngo rero dutangire dusenga ariko kandi nanone ntabwo tugaye abo bantu babitekereza gutya nuko ariyo level bakiriho yo kubitekerezaho gutyo ariko kandi nanone ijambo ry'Imana tubwira ko Umwuka Wera ariwe muyobozi wacu iyo Umwuka Wera akubwiye ngo ikigikore uragikora yakikubujije urakireka hari umuntu umwegeza ambwira ngo Imana yamubwiye ngo sinzongere kwambara ikoboyi arambwira ngo iriya misozi uzamuka hari ahantu hose ugenda ntuzongere kwambara ikoboyi Imana iragushaka wambaye itisi na congo Imana yampaye umuhamagaro wo guterera imisozi nsura abantu abari mu buzima bworoshye n'abari mu buzima bukomeye n'ahantu hagoye kugenda ubu iyi niyo ihindukiye irambwira ngo nzajye nambara congo n'itisi n'ishati ntebeze
ndamubwira nti iyo mana yawe ugende ubibwira ngo ndabyanze Imana nimfasha ngongera kugirirwa amahirwe yo kuza hari ikigisho nzatanga maze iminsi ntanga hano Imana yari yarampaye imbwira ku Bisirayeli ngo bakene intwaro zo kurwanisha yego buriya biri mu bintu iyo wakenye intwaro zo kurwanisha usigara urwanisha amagambo kugira ngo urwanishe intwaro za Kristo nkuko Imana yazitubwiye rero ndamwinginga mu kubaho kw'Imana muntu w'Imana nujya kuvuga ngo Imana yambwiye utekereza koko karindwi gatatu umve ko se koko ni Imana ibikubwiye cyangwa namaranga mutima yawe dutandukanye amaranga mutima yacu dutandukanye n'ijwi ry'Imana yes aba umugisha urakoze cyane uvuga amagambo nkumva n'amagambo aryoshye kandi akomeye nayo impamvu ugomba rwose kuzagaruka ukatuganiriza neza bahe mbashimiye reka ngwikaze rero utangira isengesho hanyuma none tugiye kugishije cyakabiri Mana data mu izina rya Yesu turagushimiye nanone kongiye kudukandagiza mana kuri itangazamakuru zaburishya Imana yo mwijuru ibihererwa icyubahiro shimiye n'umukozi wawe mwami Imana watoranije mu gihe gisankiki kugira ngo umuhereze urubuga benshi Imana baruruhukireho reka ahabwe umugisha kandi ukomeze kwagura imbago ze mu izina rya Yesu nange rero uwiteka Imana nyiringabo nyemerera ntabari njye uvuga ahubwo data mvuge mvugishijwe nawe bisabye mbyingingiye mwuka wera mu izina rya Yesu amen amen isimbi ubwo duheruka hano watuganije tubwira aho Imana yagukuye bwari ubuzima bukomeye kandi butoroshye ni igihamya gikomeye cyane cy'uko nta Imana itakura umuntu nta hantu utamugeza ndaza guha inshama cy'abantu badukurikiye mbabwira ngo isimbi yatuganije tubwira uburyo Imana yamukuye mu burara mu busambanyi bukomeye mukunywa ibiyobyabwenge cyangwa se urumogi mukunywa inzoga zikomeye cyane kandi ari umwana wavuzweho n'Imana ari umwana wasengewe kera ari umwana wavukanye amasezerano y'Imana ariko ibyo byose bibamo igihe kigeze Imana iza kumuhamagara imuhamagara igihe kimwe ari ahantu bita mu Ruhango yagiriwe ishyari n'abantu kubera igikundiro yari afite sinzi niba cyari cy'Imana cyari cya Satani ariko abantu baramugambanira baramuruga aho ngaho ni Imana yamusanzira mukiza hanyuma aza kwakira agakiza turaza gushyira igice cya mbere cy'ubuhamya bwe munsi hano muri commentaire kugira ngo uzifuza kugikurikirana gikurikirana yitonze hanyuma twasoje tubwira uburyo akimara kubatizwa yahise yuzura umwuka wera batizwa umwuka wera hanyuma Imana itumuye impano zitandukanye zirimo impano z'ubuhanuzi impano zo kugira amaherekwa atandukanye ndetse n'impano yivuga butumwa ari naho yahise atangira gukora umurimo anatubwira uburyo Imana yahise imujyana no muri korali agatangira kuyagira impano yo guhimba indirimbo zigiye zitandukanye naho ngaho twasoreje aratubwira atariko Imana yisimbwira iti ubu ngiye kukwinjiza mu ishuri kugira ngo umenye umuntu umenye n'Imana yaguhamagaye yariyo ngaho twagarukirije rero reka dutangire n'ubuhamya igice cya kabiri murakoze cyane none ngiye kubashimira Imana yo mwijuru ikomeze kubaha umugisha kandi n'ibitekerezo byanyu nabyakiriye mbikunze cyane cyane Imana yo mwijuru ibaha umugisha yego Nshimiye Imana rero kuko Imana ivuga kandi igasohoza n'ubu ngubu nicaye kuri iyi kamera n'isezerano ry'Imana kubera yuko iba yarabitubwiye katubwira yuko tuzahumuriza imitima ya benshi nshimiye Imana kuko nta ruhare na rutoya njye nagira kugira ngo mbashe kuba ndi kuri iyi kamera ariko kubera Imana yemeye kumuza n'umuntu ukomeye Brazil Imana yo mu ijuru imuha umugisha ari umuntu ukomeye cyane mu bwami bw'Imana uri umuntu ukomeye bibeshya abantu uri umuntu ukomeye no kuri kandi nshimiye Imana nkiri no kuri iyi kamera najyaga nkunda kumubona rimwe na rimwe nkurikiranye ibiganiro nkavugana Imana rimwe uzamfashe mureba amaso ku maso rero ndashima Imana ko uko tugenda tukubona n'ubundi ari kuri Imana yo mu ijuru iguha umugisha hanyuma rero tugiye gutangira nanone igice cya kabiri cy'uko maze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza haranavugaga ntari nakizwa ariko noneho tugiye kuvuga ubuhamya
bw'uko noneho maze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Nk'uko twashoje nababwiye yuko nari maze kubatizwa mu itorero rya Miracle Center Samuduha, niho nabatirijwe, ariko so naje gukomereza nababwiye ko ngo usigaye mbarizwa mu itorero Bethlehem Nyamirambo. Maze kubatizwa, maze guhabwa imbaraga z'umwuka wera, maze kujya nsurwa n'Imana, maze guhabwa amasezerano menshi, amwe yasohoye andi atarasohora, kandi mfite ibyiringiro yuko nayo azasohora, kuko si umwana w'umuntu wayavuze ahubwo n'Imana. Ninjiye mu guha mu kwihata gushaka Imana, nkunda Imana n'umutima wanjye wose, nkuko nari maze kubibabwira, nari maze kumaramaza, mpinduye simukadi, nsenga n'amasengesho menshi kugira ngo Imana intandukanye n'inshuti mbi, indemere inshuti z'umugisha, kandi yarabikoze. N'ukuri yarabikoze, kandi nubwo nazo zagaruka wenda zaba ziri kundeba, ahubwo nazo zagaruka kugira ngo nzihindure, kubera yuko hari ibyiza naboneye mu nzu y'Imana. Maze kukomeza nyine gusenga, nakomeje kwiyiriza ubusa, nkomeza kwinginga Imana, Imana impa amasezerano, nkuko nakomeje kubibabwira. Umuhanuzi umwe, Mama Irene, yari atari yaba umupasiteri, ariko ubu yabaye pasiteri, afite itorero ariya mu Giporoso, afite itorero ry'Iriba ry'Amahoro. Yampaye ubuhanuzi bukomeye, ama n'ubuhanuzi bujyanye n'urugo rwanjye, byose Imana irabivuga. Ndategereza nyine nk'uko namwe mwicaye aha ngaha muri kundeba mutegereje. Hanyuma ninjiye mu ishuri rikomeye, kuko Imana yarambwiye ngo ngiye kukwigisha kuba imfubyi kandi ufite ababyeyi bose. Ibyo bintu Imana imaze kubimbwira, ndibaza se n'umuhanuzi uvangiwe, se umuntu gute yaba imfubyi kandi afite ababyeyi? Ariko mu bantu b'Imana, Imana ishaka kukwigisha ahantu ushake kubibwira abantu bose kandi banabyumve, buryo umubyeyi abyaye umwana wumva ikintu cyiza cyose wakifuriza umwana, ndetse ni nayo mpamvu umubyeyi atanga minervare ye kugira ngo ajyane umwana mu ishuri kugira ngo azagire ubumenyi. Rero n'umuntu w'Imana cyangwa se umuntu Imana ifiteho inyungu, umuntu Imana izakoresha, umuntu Imana izatuma hafi na kure, imunyuza mu ishuri rikomeye, imunyuza mu bintu biteye isoni, biteye isesemi, nkuko hari abantu ari kuvuga ngo ese koko buriya yabaye indaya koko, ese buriya ntabwo ari kwita hanze. Hari igihe Imana yemera kukunyuza muri iryo shuri kugira ngo uzabe akabarore, kugira ngo uzatabare benshi. Nanjye rero Imana yemeye kungira imfubyi kandi ifite ababyeyi, noneho ntangira gusenga nkaho ababyeyi banjye babyishimiye, najya gusenga bagatangira kuvuga ngo nagiye mu zindi gahunda, ntago nagiye gusenga, hari ahandi hantu nanyuze, kandi mu by'ukuri nagiye gusenga natahanye n'abantu bo ku rusengero, mbese batangira kunaniza mu mpande zose, nakwa ku mwanya wa repetisiyo rimwe na rimwe sinkubone, najya gusenga amasengesho wenda twarayemo, bamwe barabizi, harimo abamama benshi twasenganye muri Miracle Center, umuntu bitarise Imana yo mu ijuru imuha umugisha, kandi yaranamugororeye kuko yabaye umubyeyi, yarubatse, yari umuyobozi wanjye, yari dirijante wa korali naririmbagamo. Twava muri repetisiyo twavuye mu masengesho, ngasanga bamfungiranye iwacu, umva nkarara hanze, nkarara nkubitwa, kandi nta handi hantu nagiye, bimwe rimwe na rimwe ku itorero bakaza bakanamperekeza ariko ntibabyumve. Mbese noneho wa mubabaro ntigeze mbona nkora mu byaha, ahubwo noneho nkubona, noneho maze kwinjira mu bintu by'Imana. Ndavuga se kubera iki noneho ababyeyi babaye kure yanjye nkaho noneho bakabaye hafi yanjye, ko noneho ninjiye mu bintu by'Imana? Byatangiye rero nkuko nababwiye ko iwacu ari Bugesera, twari dufiteyo ibintu bijyanye n'amasambu n'iki. Rimwe rero mama twari abanaga nyine, hari akabeza, aravuga ati noneho reka njye Nyamata gatoya, yaragiye kujya mu bintu byo guhingisha, ati reka njye Nyamata negere isambu, hari ibintu bimwe na bimwe biri gupfa. Agenda avuga yuko agiye kwegera isambu, tubona icyumweru cya mbere kirashize, ibyumweru bibiri, ibyumweru bitatu, ntiyaza, agumayo. Biba ngombwa yuko agumayo, akomeza gukomereza aho ngaho imirimo, nsigara noneho ndi muri za nshingano zo kurera
kandi nanjye ndi umwana noneho papa yari yarapfuye papa we wungu ba waracyana ariho ndaza kubabwira ibyo noneho haciyeho iminsi nawe papa nawe aravuga ati reka njye kureba mama wanyu igituma ari gutinda n'ibiki nawe agenda agiye muri ubwo buryo tubona nawe icyumweru cy'ambere kirashize by'umweru bibiri tukajya tubahamagara kuri telefone tukatubaza ngo amakuru ni meza bimeze gute mu rugo ariko tuba noneho babaye kure yacu nangiye gufata responsibility z'urugo nababwiye ko abana bari batoya umwe yarageze mu wa mbere secondaire undi yarageze mu wa gatanu primaire urumva n'abana baba bageze cyagihe cyo gukenera ababyeyi hari imyaka umwana wese ageramo akaba agomba kuba ku gitsure cy'ababyeyi kuri ya myaka nyine abasha kumugorora inzira abo bana ntago bigeze bazibona ahubwo ni njye noneho winjiye muri za nshingano nk'uko Imana yari yambwiye noneho rimwe na rimwe hari n'igihe twabahamagaraga rimwe na rimwe telefone ntibazifate ntangira kwinjira mu nshingano z'urugo kandi bikomeye icyo gihe nabibabwiye nari maze kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza nta kazi nari mfite gusa usibye wa muhamagaro wo gukunda Imana no kuyikorera yego byabaye ngombwa rero umuntu umwe arantumira antumira ngiye mu buryo bw'ivugabutumwa ndagenda antumira mu itorero bitaga Betel umushumba waryo yari Apotre Marie Claire ubungubu ntago akiri muri iki gihugu cy'u Rwanda ndikumva ngo yaragiye gukorera i Bugande njyayo bantumiye gutyo njyayo nk'umuvugabutumwa ariko ngerayo ndababwira nti rero ntago bantumiye kubwiriza ubwo yarambwiye ati ngwino ubanze uharebe uhamenye hanyuma in time ubwo uzajya uvugana n'umushumba uzajya uza njyayo ngiyeyo mpagirira ibihe byiza masanga umubyeyi mwiza atangira kumbwira ubutumwa Imana yamutumye kuri njyewe arangije arambwira ngo ngukeneye muri biro nibwo yamfunguriye umutima arambwira tumva Imana igiye kukwinjiza mu ishuri rikomeye ariko ndakwinginze ube hafi y'umushumba ube hafi y'umubyeyi kuko Imana igiye kukunyuza mu bintu bikomeye ndetse rimwe na rimwe Imana iramubwira ngo Imana impamagaye nk'uko yahamagaye Abraham yego Abraham Imana imuhamagara yamutandukanije yaramubwiye ngo tandukana n'ibigirwamana byo kwa Setera iramutandukanya imukura muri famiye atari uko imwanza atari uko ari ikirara atari uko yananiranye ahubwo umugambi w'Imana wari uri kuri Abraham wari utandukanye n'igisekuruza yavuyemo numva ndikanze arangije arambwira ati rero kandi Imana n'ukuri igiye kuzakwamamaza mu gihe gitoya igiye kukwamamaza mu gihe gitoya ariko uzongera usubira inyuma kugira ngo wige hanyuma tubayeho ngaho noneho bakora amasengesho bakantumira biba ngombwa nanjye nisanga nagumye muri iryo torero ngirirwa amahirwe koko nsanga koko ni nawe umuyoboro w'Imana nanone ngiye kongera kuko njye nakundaga gusenga ubutayu na n'ubu kandi ndacyabikunda nkunda kuzamuka kanyarira ngiye kwisengera ngiye gusaba imbaraga ntabwo ari ibindi mba ngiye gusaba kuko ibindi nabwo nubwo wapfukama mu rugo iwawe urabibona ariko burya umuntu najya ajya mu butayu usaba imbaraga z'umutima z'ikindi gihe kugira ngo kuko Imana ikwerekanye mu Bisiraheli utari wagwiza imbaraga z'umutima ni hahandi ugwa ni hahandi ushobora kugushwa n'izi komantere ni hahandi ushobora kugushwa n'umuntu akavuga ati dore we dore yandaya uri kumwe n'abana kuko ntabwo ufite imbaraga z'umutima ariko iyi Imana imaze kuguhereza imbaraga z'umutima ubireba nk'ibibambwe ubireba nk'ibitariho noneho ngiye gusenga mu butayu nanone nongera ngirirwa amahirwe nanone nkura n'umubyeyi wanjye bita mama Irene n'umuhanuzi mwiza n'umunyacyango n'umuhanuzi mwiza cyane nzaguhuza nawe rwose nzaguhuza nawe kandi uzasanga arimo Imana mageze arambwira ati mwana wanjye Imana ikohereje muri indi torero uvuye mu itorero warurimo igushize muri indi torero kandi mu gihe gitoya igiye guhita kwamamaza agiye kugushyira ku maradiyo ugiye kumenyekana ugiye kujya ku mateleviziyo kumenyekana ati kuko Imana ishaka kugukomeza ariko nimara kugukomeza izongere gusubiza inyuma wongere wige neza ndangije mbyakira nihuse kandi koko byahise byihuta ngeze muri iryo torero
haje kubamo ibintu bitari byiza, abayobozi bamwe na bamwe barabahagarika kubwo ibikorwa byari bimaze kuba. Noneho nisanga muri kwa kuntu, reka mbwire umuntu uri kunyumva, nujya wumva uri mu bihe byiza byo gusenga, nujya wumva Imana iguhatiye gusenga, jusenga kuko hari gitumye Imana ikubwira ngo usenge. Hari igihe umuntu asenga atazi impamvu ari gusenga, cyangwa se wajya mu cyumba cy'amasengesho wiviriye mu masengesho y'Mr. to Brazil, hanyuma umuhanuzi ajya kugwanura, wenda waruzi ko giye kuvuga wenda nko ku bibazo byawe ko Imana ibikemuye, Imana ikakubwira ngo ngera usenge. Kibazo tariko se kubera iki umuhanuzi ari kuvuga ngo nsenge, se koko Imana irabona ko koko ntasenga, se ndi umupagani, rimwe na rimwe ntubyumve kavuga tuyu muhanuzi ntago arimo. Abenshi rabakunda kubona ko umuhanuzi arimo ngo ariko yababwiye visa, ariko yababwiye amadolari, ariko reka nkubwire amadolari atarimo Yesu urapfa. Izo visa zo kujya Canada, na Canada hari yirimbi, no muri Amerika hari yirimbi, no muri Amerika harimo abakene bifuza igihumbi kugira ngo barye, bifuza umugati, harimo umuntu uri ubu ngubu uri gusenga ati Mana wambabariye wenda nkabona n'inyama yo kurya, ari muri Amerika. Ndakwinginze ahubwo mbere y'uko ujya muri Amerika, se koko Imana ikohereje igutumyeyo? Niyo mpamvu iyo umuntu yihuse, akajya mu bintu Imana itarimo, ni hahandi uzesikoroka, ni hahandi uzabeshyera Imana, ni hahandi uzajyayo ukatangira kuyoborwa n'abantu, abantu bakakubwira ngo kugira ngo mushingire itorero nuko ugendera kuri aya mahame, ugasanga utangiye kugoroka ibintu by'Imana. Nabakoresha n'imirimo iteye isoni, ugasanga umuntu agezeyo ari umukobwa wa Imana agahinduka indaya, agatangira gukorera uburaya mu bintu by'Imana. Harimo n'abantu benshi basambana kandi ari abakozi b'Imana, ugasanga abashumba bari gusambanya intama. Mbese umuntu kubera ko wihuse mbere y'igihe, ikindi tandukanya ijwi ry'Imana rikubwiye ngo Brazil nzaguha etaje, guhita uvuga ngo none aha etaje nyigiyemo. Hariho abantu Imana ibwira ngo nkugize pasiteri, ako kanya agahita yigumura mu itorero. Niyo mpamvu abantu bakozi b'Imana b'abapasiteri bamwe na bamwe ntitukana bajajinga impamvu batakemera abahanuzi, nuko abahanuzi bari gukora mu gihe kitari icyabo. Kandi impano y'ubuhanuzi igihe cyatumye Imana iyitanga, iriya mpano niyo kungura itorero, ntabwo ari iyo gusenya itorero. Ariko iyi mpano muri iyi minsi iri gusenya itorero, abantu bari gukoresha impano y'ubuhanuzi kugira ngo besikoroke, babone ayo maetaje, babone amaviews. Oya, ibyo ngibyo ingororano zawe urazibonye uri muri iyi si, witegereze izindi ngororano. Ikintu cyose uzakora kugira ngo abantu bakurebe, wikongera kukibutsa Imana. Mbwira abantu muri iyi minsi, abantu bari kwibutsa Imana ngo Mana nagukoreye ibi n'ibi, nagaburiye abakene, nafashije imfubyi. Ariko ugasanga icyo gihe yabikoze kugira ngo abantu bamurebe, bamushime, bavuge ngo yo Brazil ni umuntu mwiza, yo Brazil afasha imfubyi. Ariko wabikoze muri target yo kugira ngo abantu bakumenye, ubone ibyubahiro. Imana rero iyo ngiyo turi kubabwira, yaturokoye aho ngaho, ntabwo ireba uyu muntu w'inyuma, irapfumura ikareba imbere, ikavuga ngo ese koko Brazil afashije iriya mfubyi kugira ngo icyubahiro kibe icy'Imana, cyangwa afashije iriya mfubyi kugira ngo leta imenye ko hari umuntu uri gukora ibikorwa? Rero ndabinginga mu kubaho kw'Imana, mutandukanye ibyo bintu, Imana ibaha umugisha. Amen. Noneho maze kugera muri iryo torero, Imana itangira kumpuza, batangira bampa kuyobora amateraniro. Yego. Aribwo bwa mbere. Umushumba arampamagara, ndabyibuka ari nimugoroba, arambwira ati rero Clarisse, uyu munsi urayobora icyumba, basengaga kwa gatatu, urayobora icyumba cy'amasengesho cyo kwa gatatu. Arambwira ati ngewe ndazindukira kuri radio. Yego. Mana we, ndavuga se ndatangira hehe, ndabigenza gute ko ngewe nahamagawe ndi umuririmbyi, ntera amakorasi, ibintu ndabishobora gute? Nyamye nijoro bantu b'Imana, naraye ntasinziriye, ndi kwinginga Imana, mbwira Imana, Mana shyigikira mpa icyo kuvuga, mpa amagambo yo kuvuga, nshyiraho igitinyiro, nshyiraho igikundiro, ndara ninginga Imana. Irangije Imana irambwira ngo irabana nanjye, reka nongere mbwire ba bantu Imana igihamagara bakoraga imirimo myiza. Subira kuri ka karago, subira kuri ka gakeka. Abantu muri iyi minsi bagiye bahiga imihigo myinshi Brazil, bakabwira Imana ngo Mana nunkura muri iki cyumba na saro, ukanyubakira inzu, nzacumbikira abantu mu nzu y'ibyumba bitanu, hazabamo icyumba cy'amasengesho. Abitangira ako kanya, iyo nzu akiyitaha, arangije ahita abona ibyumba byabaye bike. Iki ni icy'umuhungu, ni icy'abana b'abahungu, iki ni icy'abana b'abakobwa, iki ni icy'abapasiteri, icyumba cy'amasengesho kakaragara kazi.
kwinginga ariko ndi kukwinginga mu kubaho kw'Imana wowe uri kunyuma ongera ugaruke kuri kagasambi ongera ugaruke kuri kakarago handi Imana yaguhamagari ya soko y'amasezerano ufite ya soko ya yamirimo myiza Imana yakoze ndangije mfukamye aho ngaho Imana ibana nanjye ngiye yo koko bigenda neza Imana iranshyigikira impubwenge impamagambo yo kuvuga oh pastor ambonye ravuga ati yo man uri mu mwuka w'Imana tuhereye umunsi rero icyumba cyo kuwa gatatu ugomba kujya ukiyobora bantu b'Imana na shosi ibihuru bajya nsenga nsaba Imana kugira ngo ushyigikire nsaba Imana kubera ariko nasanze harimo abantu benshi bamazemo igihe kinini mpageze Brazil bantu b'Imana ikintu kitwisha abarokore yego ikintu kijyanye n'ishyari ishyari rivuze rero bunyishi ishyari Brazil utareba ngo ubu ngubu wageze ongera ubikure kakara gusenge kubera yuko ibi uri gukora hari n'abandi bari kubikora urwego uriho hariho n'abandi bifuza yuko utarukandagira rero ikizakurinda n'amasengesho nta kindi n'amasengesho ntago ari imbwa washyira ku gipangu ntago ari ukugira ba bantu bafite imbunda gutya ngo bakurinda ibyo ngibyo Satani abinyuramo ako kanya akagufata ariko ikintu kirinda umuntu w'Imana kikarinda nibyo wagezeho n'amasezerano ni ikintu bita gusenga mageze nkaho bakwishimiye yuko babonye umuntu mushyashya ugiye kubafasha umurimo w'Imana bizi narahageze bangirira ishyari baranteranya kumushumba baturiya muntu ibiki n'ibiki ese urabizi yuko yabyariye mu rugo babasaza banje babaye abana banje yewe data we urumva bavuza amagambo menshi bavuza amagambo menshi nk'ubu buhamya ntanze noneho barangije arababwira tumva yabonye umwuga w'uburayo kubukorera hanze bijyanze naje kukorera mu nzu y'Imana donc abagabo bacu agiye kubamara noneho rero ngo nari ngifite nakagataye kanje buriya reka nkubwire Imana iratuzi Brazil irakuzi niba ukunda kwambara neza Imana irabizi kubikunda niba ukunda gusa neza Imana irabizi kubikunda ndakubwiye mu ishuri ryose nanyuramo Imana ntishobora kunyima poudre irabizi n'ikimenyimenyi kugira ngo urebe ko Imana ibikunda yego ishobora kureba igiye gushirika tumundi muntu nkabona arayinzaniye niyo mpamvu rero umuntu w'Imana ngo umuko wahamagawe nanjye ngo umuko nahamagawe abantu bangirira ishyari baranteranya ariko nta muntu wayobye umugambi w'Imana ntuyoba nimba Imana yaje gutabara Brazil ni Brazil ntago ari Clarisse yego noneho aho bakomeje kunteranya ahubwo Imana ikomeje kunzamura ikintu kizakwereka yuko uri mu mugambi w'Imana nuko abantu bazavuga ibyabo Imana igashyiraho itandukaniro ntuse n'ibyo abantu bari kuvuga ko uri gucamo uwo nguwo ni wa muntu uri kumwe n'Imana nangije noneho biva aho ngaho bangirisha ariko uko nayoboye amateraniro noneho bivuye ku materaniro umushumba atangiye kumbwira ati noneho urabwiriza ntangire kubwiriza noneho ntangiye kubwiririza muri iryo torero bari kundwanya noneho abantu bandwanyaga baravuga ati pasiteri araharara umuntu ejeje ubundi abahise amuhereza kuyobora icyumba cy'amasengesho kandi twebwe tuhamaze igihe kirekire intambara zirakomeye naho niba amenye yuko hari ahantu Imana yatoreje umuntu bantu b'Imana nimubona umuntu ari kuri kamera ntabwo ahise abyuka mu gitondo ageze kuri kamera hari ahantu Imana yamutoreje hari ahantu Imana yamushyize hari ahantu yarindiriye Imana yego noneho ubwo uko bakomeje kungwanya niko Imana ikomeje gusura umushumba imukundishije umutima wanjye noneho nabwiriza abantu bakavuga atari gusura umukobwa ko bavuga ibi ngibi tukabona atandukanye nabyo noneho ngira igikundiro giteye ubwoba noneho kirimo Imana kitarimo ibyaha kuko igikundiro impamvu uvuze ko kitari kirimo ibyaha nuko nabwirizaga uyu munsi akihana 10 ejo akihana 15 ejo akihana 20 noneho biva kuri urwo rwego umushumba aravuga ati rwose n'ubu ngubu nubwo nabona igiterane kijya hanze mfite umuntu nasiga ku itorero urumva icyizere cy'Imana ni cya gikundiro kirimo Imana noneho bigera aho ngaho kuko twagiraga umunsi wo kwa kabiri mu gitondo twagiraga ikiganiro kuri radio Umucyo twagikoraga saa 12 za mu gitondo yego nibwo twagiraga icyo kiganiro tukagira n'ikindi kiganiro kuwa gatandatu mu masaha y'isatatu gutyo noneho rero ikiganiro kenshi cyo kuwa gatatu umushumba arakinyegurira yego
nyine muri iryo shuri ubwo uri kubyumva ndi kurera abana noneho cyo gikundira Imana yampaye bantu b'Imana Imana yishakira inzira wikwirwanirira wikwesukoroka kugira ngo ubeho Imana yishakira inzira wibeshye kugira ngo ubeho Imana yishakira inzira reka nkubwire Imana yashatse kugutabara yashatse kugutabara ibinyujije muri Brazil wiza kumwesukoroka kugira ngo gwayo amafaranga yego Imana yabishatse yamubuza amahoro ikamubwira aho utaha ikamuha nimero zawe za telefone utamubeshye utagamye undi muntu kugira ngo ubibone hanyuma bya bintu ushaka Imana ikabigo naho icyo gikundira Imana yari insutseho karakayira ko kugira ngo mbashe gutunga abana kuko akazi kari kahagaze yego uko nje kubwiriza mushumba kambira ati mwana wanje akira itiki akamereza ibihumbi bine atakira itiki ubwo urumva na urumva itorero ryabaga hariya inyamirambo ara muri cosmos nge ntasa muduha kabeza hari imodoka zikatira noneho nigira inama yo kuvuga ngo ngiye kujya ngabanya amatiki urumva nkajya nteganje kugira ngo amateraniro yihute kugira ngo ntaza gukererwa ariko mu guta nkava ku rusengero n'amaguru nkagera mu mugi n'amaguru kugira ngo nze gusevinga bya biceri kugira ngo ntaza gutukisha izina ry'Imana hanyuma babana baze kubona igikoma baze kubona ifu mba muri ubwo buzima igikundiro cy'Imana kikambaho nabandi kubwiriza umuntu akambresinga umpaye bibiri umpaye bingahe sinyasesagure kandi nari umukobwa nkeneye gusa neza ariko sinyasesagure Imana iragendira mpisha mu myambaro umuntu yandeba gutya akavuga ati mudamu n'umusimu uriye umuntu azaguha bitewe nuko akureba akavuga ati ntago namuhereza umwenda w'umukuru akagenda akampereza umwenda mwiza nkaza nkashima Imana nkavuga Imana kandi taruwona agiye kugura kugira ngo natukisha rya zina ry'Imana nabo abana baticwa n'inzara Imana idutungira muri ubwo buzima ndi muri iryo vuga butumwa ndera abasaza banjye barabizi ahantu natuye kabeza barabizi hari n'abamama benshi najyaga mfasha bajyaga bazi iwanjye nagirirwa amahirwe naba nabonye amafaranga menshi nkagura umufuka w'umuceri nkagenda nkavuga nti ngomba gutanga icya cumi kuko ntayatanze mu mafaranga ngomba kuyatanga mu byo kurya nkagaburira abashonje nkagenda ku rusengero barimwe na rimwe bantumiye mu ivuga butumwa nkabona y'abantu bishwe n'inzara nkavuga ngo mbere yuko mbabwiriza ubutumwa reka mbanze mbagahure ndabizi neza ko angaha kuri kamera harimo abantu benshi nagiye ngaburira ndi umukobwa icyo kintu nakoraga ndi umupagani n'ubundi cyarakomeje kiransunika nkunda gufasha abantu ntafite byinshi ariko nkunda kubafasha kugira ngo Imana ingirire neza Imana irangije iravuga ngo kubera yuko mu bikeya ubasha kubikiranuka mugafasha abakene ntabwo uzigera wicwa n'inzara n'ukuri barabizi abana bo mu rugo ko isombe yavagamo hajya mindi kandi ntagiye kwesukoroka ari uwo murimo w'Imana yego ndagenda ngira igikundiro ku kuri radio umucyo nkagenda nkabwirizayo nkakura y'abantu none rimwe na rimwe abantu bakitiranya nongere mbivuge ndi kuri iyi kamera ntago ndi pasteur yego ntago ndi pasteur ndabinginze nta nitorero mfite ndacyari umwana uri kurerwa kandi nagiye no kuza hanga umushumba wanjye abizi ngomba guca bugufi munsi y'amavuta y'umushumba wanjye dufite n'umushumba mwiza utatuboha dufite umushumba mwiza ubasha kukubwira ati mbona impano yawe imeze gutya bigenze gutya iteze imbere gutya umushumba wacu ahari yumve ko musuje kandi Imana imuhumugisha rero impamvu mbivuze hari igihe abantu bashaka kugukurira intambara prezi intambara zarakuruye niyo bamushaka kumbaza ngo kuki ntaguma muri iryo torero kwa kundi njye kuri radio ni bari uko abantu baba batumvishe natangaga ibiganiro nkavuga ni ngende umuvuga butumwa bwiza bakajya bahamagara ati turashaka wa mupasteur none rimwe na rimwe kwa gatatu naba ntagiyeyo haba hagiye abandi bavuga butumwa cyangwa mushumba mukuru yaba yagiyeyo bakavuga ati ariko dukumbuye wa mupasteur bita Clarisse mupasteur bita Clarisse none harimo n'abantu bajyaga baza ko twatangaga nimero za telefone naho dusengera bakaza noneho bakavuga ati turashaka bakabwira abadiyakoni mutwereka wa mupasiteri bita Clarisse ubwiriza kuri radiyo mucyo yego intambara zibaye intambara abitanze amafaranga rimwe na rimwe tukayageza ku mushumba umuntu wenda akambwira ati ngewe nanone nongere mbivuge sinemerewe gufata icya cumi bavuga butumwa mufata amafaranga ngo ni ibya cumi bahanuzi mufata amafaranga ngo mwasengeye abantu ngo mubatse ibya cumi ntabwo icya cumi gihabwa umuhanuzi
ntago icyacumi gihabwa umuvuga butumwa icyacumi kijya kumushumba ugushumbye nimba nawe utajya utanga icyacumi ushaka umupasiteri wabisigiwe uwo nguwo ni ugira gute n'ufata icyacumi noneho twabwiriza abantu abantu bakaza ati rwose ngewe n'ukuri kubwo umurimo w'Imana kubw'ishyaka ry'Imana ndashaka gutanga icyacumi n'amaturo ariko munyereka wa mupasiteri bita Clarisse ahubwo akabaraje bakabara munyereza akamereza amafaranga nkahita mwirukankana muri biro nkabyere ku mushumba none mushumba yabona abantu bose baza bashaka pasiteri none akabona rimwe na rimwe bari no kumuha n'amafaranga akavuga ati ariko buri ra mwana buriya yazanca inyuma byazagenda gutya abantu barabizi basengiye mu itorero nasengiyemo ibete barabizi nta kindi kintu cyankuyeyo sinavuyeyo no ku kintu kibi aho umushumba yaranyicaje arambwira ati rero Clarisse nta bihanga bibiri mu nkono bihanga bibiri mu nkono yego dore abantu bose baraza bavuga ngo pasiteri kandi uri umuvuga butumwa ibi bintu bimeze bite ndavuga nise mushumba iyo kurikiranye ibiganiro niyo ndi kuri radio umucyo ese niyo ndi mu materano njya wumva mvuga pasteur igikundiro cyanjye kinkururira intambara biba ngombwa ko mwitorero ndivamo ariko Imana muri iyo minsi yari maze iminsi ivuga yuko hari ibintu bidasobanutse mu itorero si ngombwa yuko mbivuga si ngombwa gusebya umushumba yego biragatsindwa n'Uwiteka kuba wasebya umushumba umuntu usebya umushumba ntago aba ari mu mwuka w'Imana kandi Brezil ntago Imana yadutumye kugira ngo twambike abantu ubusa ntago wari umwuka w'Imana umwuka w'abadayimoni umwuka w'Imana ni kimenyimenyi nawe uri kundeba kuri kamera si ukuri intungane ariko Imana yo mu ijuru ntago irakwambika ubusa yego ntago irakwambika ubusa barokore tureka amatiku kureba umuntu w'Imana yaguye mu cyaha ukamusanga hanaha warangiza ukamufotora ngo kugira ngo wamamaze ngo umupasiteri runaka ngo namufatiye ngo mu kunywa inzoga ngo namufasha asambana abantu b'Imana mwongere musubire inyuma murebe mu byanditswe bariya abana bakojeje se isoni ndaza kuza kubibuka kuko ubu ndacyari mu kiganiro cyangwa Brezil nabyibukanye aze kubanyibutsa bakambika ubusa ise imivumo yabagiyeho cyane yari myinshi cyane cyane rero bantu b'Imana biragatsindwa kuba wasukaho wakwisukiraho umuvumo ikindi kitari kure umuntu bita Dawidi Imana ijye kumwimika nuko Sawuli yari yamuciye ku ngoma ariko nubwo yari yamuciye ku ngoma Imana yatanze mu maboko ya Dawidi yahereza Sawuli Dawidi ni nkaho yari afite ubutware bwo kwica Sawuli ariko yaravuze ngo biragatsindwa n'Uwiteka yuko maboko yanjye yaramburira ku muntu wa sizwe nkabasha kugira gute nkabasha kumwica n'ikimenyimenyi ahantu yamweretse yuko Imana yamutanze yaragiye akata kukinyita yego buryo umuntu yaje Brezil akagusanga wasinziriye mu mashuka agakata ishuka yawe wari uryamyeho n'ikikwereka yuko iyo abishaka ari kukwica ariko ntiyigeze agira gute amukoraho kubera amavuta ariko isaha y'Imana Imana yo yaraje igira gute ikora ibyo yakagombye gukora niyo mpamvu utari bwumve wenda nanabivuze aho ngaho kuri kamera hanyuma tuza kuva aho ngaho nkimara kuhava itorero ryashe nkaho ricikamo kabiri abantu bagenda batatana impande zose kubwo ubuhamya bwiza n'ukuri kubwo ubuhamya bwiza n'umushumba wanjye arabizi hariho abantu benshi bagiye baza gusengera mu itorero nsengeramo bavuga ati rwose wa mukozi w'Imana bita Clarisse yasigaye asengera he yego disi kubona korari naririmbagamo yose isa nkahije urumva mbese byabaye gutatana nyine intama nyinshi ziratatana kandi nabo twagiye dusengana n'ukuri turahura tugasuhuzanya kuko yari yatubyemo ikintu bita urukundo kandi mbabwire ngo nta nubwo namutera amabuye satani yiba ahantu hari ubutunzi bwiza ubona satani ari kugenda guhiga ntabwo ari wowe ahiga ntabwo ari iki gikasike cyacu cy'inyuma ari guhiga wa muntu w'imbere n'abagiye ubutunzi buri muri twebwe ubutunzi buri muri twebwe kandi ndabizi neza bibiliya iravuga ngo nubwo umukiranutse yagwa ariko ngo ntazagira gute ntazarambara bantu b'Imana tureke gucira abantu baguye barambaraye mu bihore ntabwo bazarambara hari igihe kimwe hari igitondo kimwe Uwiteka azababyutsa niyo mpamvu turi kuri iyi kamera turi kubwira umuntu ngo haracyari ibyiringiro
nimba wari umuvuga butumwa ukaza kugukagwa mu cyaha cy'ubusambanyi ongera ugarukemo imbaraga haracyari ibyiringiro nimba uri umuhanuzi waguye ukaba waraguye mu kikombe bitabaka n'ukuri reka mbabwire abahanuzi bakunda kugwishwa n'igikombe bita ubukene ubukene inzara kandi pe ugasanga barimo umwuka w'Imana kandi Bibiliya ivuga ngo ijambo ry'umukene rirahinyurwa hari igihe rihinyurwa ugasanga nibyo hano y'abantu ntibabyemeye kubera kuri umukene harya batakubwira ngo banza wisengere mbese ubundi ubwo ko kurasenga ariko reka nkubwire Bibiliya yaravuga ngo unesha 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 icyo gikombe arimo unesha iyo nzara arimo unesha umubabara arimo haracyari ibyiringiro rata nimba wareskorotse kugira ngo ubeho uri umuhanuzi ukabeshya abantu haracyari ibyiringiro bivemo uvuge ngo uwiteka ndongeye ndagarutse nshize agakeka ahangaha ndagarutse ongera ungarukeho Imana ifite urukundo igufitiye imbabazi igufitiye urukundo igufitiye ubwuzu iragukunda n'ikimenyimenyi nuko ibyo uri gucamo hari abandi babiciyemo barasara abandi barapfa abandi bahura n'ibibazo bikomeye ariko wowe Imana irakurinda Imana irakurinda ikurindira muri ibyo byose ikurinda gukorwa n'isoni nongere mbwira abantu bajya kubwiriza bakabeshya ngo Imana yantumye kandi itantumye ubizi neza yuko itagutumye ubizi neza ariko Imana ikagushyigikira kuri kamera ntibagutamaza haracyari ibyiringiro ongera ugarukira aho ngaho Imana iragukunda Imana yiteguye kukugirira neza Imana igufitiye imbabazi hanyuma turangije nyine tuba tugiye muri iryo torero nuko Imana yo mwijuru ihereza umugisha umushumba wanjye wanyakiriye mpageze nahuye nimo nibikwasi byinshi abamubwira ibintu byinshi bitandukanye abamubwira ko bantenze kubera inda ndamubwira nise mushumba wigeze mwumva bantenga ati ntago ni mu bantu bose bavuga ntago bigeze bagutenga none se iminsi maze ahangaha iyo nda koko iyo nda hari iyo mbonaho ati bose ntayo nkubonaho ndangije kubwo reka nkubwire ntago Imana izemera kusa n'ibyo abantu bakuvugaho nimba koko uri mu mugambi w'Imana Imana impagaraho Brezi ngeze mu itorero ndi gusengera ntago yigeze nsubiza inyuma yego ngimba muvuga butumwa n'ubwo ndi kuri iyi kamera yego muvuga butumwa bwiza bw'itorero rya Betlehem kandi ajya nandekura nkajya kubwiriza ahantu henshi yego ndakomeje nyobora ambwiye ati mukobwa mwiza Manfiye akunda kutwita Manfiye Manfiye genda ujye mu murimo w'Imana kuwa kane ko dusenga twebwe kuwa kane kuwa kane genda uyobora amateraniro ndagenda nyihagera rwose nta n'ibyumweru bibiri byaciyemo ndakomeza nkora wa murimo kubera yuko niki Imana yaduhamagariye ndakomeza njya muri rya vuga butumwa ndakomeza nyine noneho nabwo banjyana no kuri radio sibyo ko muri iminsi byahagaze ariko biri hafi kongera kugaruka kubera ikibazo cya corona corona ikiba namwe murabizi noneho ndakomeza njya no kuri radio ndakomeza nkora umurimo Imana yambwira ikintu nkagenda nkabwira umushumba akambwira ati courage Imana yanyuzamo ubuhanuzi bakabwakira nk'umubyeyi Imana yo mwijuru imuha umugisha hanyuma Brezil rero sinababwiye yuko Imana muri iryo shuri ryose nari nyuzemo nza kuza kugira igikundiro ariho hantu hazingiye ngize igikundiro kubera urumva wagize amahirwe kugera kuri radio wabonye abantu benshi benshi cyane wagize amahirwe kugera kuri televiziyo waherekeje umushumba ugiye kubwiriza wabonye abantu benshi cyane ndagenda Brezil nteretwa n'abantu babakire Ewe data we babakire abasore biyubashye yego banasa neza basa neza bari presentable gose Brezil hari abantu beza tujye tuvugisha oya barahari hari abantu beza kuri iyi si hari abantu beza kandi burya na Bibiliya ndayikunda kubivuga ati uyu muntu yari mwiza afite uburanga ikanavuga ati uyu muntu yari afite n'impuhwe hari aho Bibiliya ibivuga ivuga ku muhanuzi bita Daniel iyo uri mugufi yarabivugaga na Mukaya yarabivuze hari abantu beza abantu koko baraje nanjye ndavuga nti rero ndashaka ko tubana kuko navuga butumwa kandi babona nta byaha najyamo yego ndagira ngo ngutangarize ngo nta byaha najyamo Imana yankuye ndahazi yego ndabyivura gusemo ndabizi nzi ibi byabyo byinshi bimwe tutanavugira aha kuri kamera yego noneho abantu baje kuntereta bose baza bashaka urugo yego bose baza bashaka urugo noneho ndangije n'umugabo wanjye ubu turi kubana niwe muntu wari umukene koko
wari umukene ariko afite Imana. Yego. None Imana ikabera muhaye isezerano ry'umuntu bazabana. Noneho urumva naje muri iryo torero hashize iminsi mikeya n'umugabo wanjye aza muri iryo torero. Ngirirwa amahirwe mba umuvuga butumwa mba na dirigeante wa korari. Yego. Nubaho ndi dirigeante wa korari nkuru mu torero ryacu. Yego. Uwo muhamagaro wakomeje unyumaho. Noneho umugabo wanjye aryamye nijoro imwereka terke njyewe ko nzaba umugore we. Uriya muntu koko ubona ntago byakunda bigira urwego narindiwe n'abantu bandi leta. Yego. Imana yambwiye ngo ugende umubwire, imubwira detaye zose, imubwira nuko mu kanwa hanjye hasa, ntari naseka, abarabibonye aravuga ati ko kuzi kwariwe. Ariko ajya akunda kumva ubuhamya ngo Imana yari iramubwiye umugabo umudamu bazabana atari yakizwa nawe ngo akajya ikamubwira ngo ni umuntu wize amashuri menshi. Yego. Akagira ngo ni amashuri aya ngaya y'umubiri. Hariho siyanses umwuka. Nubwo akajya agenda muri kaminuza. Akajya agenda muri kaminuza y'umudende ahantu henshi hatandukanye akagenda akareba yashusho ya wa mukobwa akaheba. Akajya muri bisi kujya kureba akitegereza akareba umuntu yaseka akajya no kureba akabona siwe. Yego. Umva meme ngo byaranageze kuko we ibyo bintu byanabaye nawe atari yakizwa ngo ajye no mu bapfumu. Yego. Neza neza umva aravuga ati umukobwa tuzahurira ati azaza kandi uwo mukobwa azaba ari umugisha ku rugo. Nuko noneho aza gusenga atazi ko tuzahura. Noneho rimwe na rimwe twari tuvuye mu masengesho y'iminsi irindwi ari gusenga ngo se Imana ko nshaka kubaka kuko Imana yaramubwiraga ngo umugisha azabona amaze kubaka. Nanabwira Imana ati rero Mana ndashaka kugira uwo mugisha nzanira umudamu wambujije kwihitiramo kandi hari abantu benshi nawe bamuteretaga no mu kazi aho yakoraga ariko Imana iramubwira ati no aba n'aba ndi mu bana ntabwo bizagenda neza ariko uwo muzabana niwe bizagenda neza. Yego. Tuvuye muri ayo masengesho Imana iramubwira ngo uyu munsi ndaza kuza kumukwereka. Twari twakoze amasengesho noneho biba ngombwa yuko tugira umwihariko nka korari twari twatekesheje noneho turangije tujya kwiyakira n'abantu bamaze iminsi mu masengesho. Yego. None ninjye wari uyoboye icyo gikorwa sinzi ikintu twavuze badasetse. Setse Imana ihita imubwira ngo itegereze urebe. Yego. Uzi ko ruriya ubwoba buramwica kuko yarantinyaga nk'umuyobozi yarantinyaga nk'umuvugabutumwa kuko yari umukristo usanzwe ndetse ikindi yari n'ubukene bari raporo y'abantu banderetaga. Yego. This arangije aravuga ati ibintu nzabivuga gute ngo nazamuka akanyarira nubwo ufite umugabo usenga utuje Brazil uzamubona utuje cyane avuga amagambo make kuko ntabwo Imana yari kumpereza umugabo uri hejuru kandi umuvuga butumwa. Yego. Ndatuje ariko abavuga butumwa muratuzi nk'ubwo igihe natangiye mvuga. Yego. Noneho ubwo ngubwo umugabo wanjye aravuga ati ntabwo uriya mukobwa namutinyuka byonyine reba Brezil njye nakoraga amasengesho y'iminsi irindwi seke ababizi barabizi kandi nkayobora n'amateraniro. Aravuga ati uriya muntu ntabwo napfa kumugera imbere. Arangije ngo aragenda akanyarira akora amasengesho y'iminsi itatu nta kindi kintu ari gusengera ngo Imana imuhe imbaraga aze kuza kubimbwira. Yego. Imana irambwira ati noneho ugenda ujye kubivuga. Aje kubimbwira ndamubwira rwose ariko sheri wanjye rwose urabizi ko nagusabye imbabazi. Arangije arambwira ati rero naragukunze ndashaka ko tuzabana ndamubwira numva mu bwiza yego nubwo yaba ari we mugabo wanyuma waba usigaye kuri iyi si ntabwo twabana kuko icya mbere nakundaga umuhungu ni presentable uri sharp utabyibushye uri small size w'igikara wigiza noneho nanone afite mu kanwa heza nibyo bintu nagenderaga noneho ngiye kureba nsanga yanzaniye inzobe ntago abyibushye arabyibushye ni umuntu uri timide amagambo avuga nk'ubwo twajyaga tujya guteretana nkarinda ndya inkoko yose ari kumbwira ngo umeze ute uraho atazi guteretana nk'abo ngabo rero ni abantu beza cyane. Urumva arakomeza akakubwira ugakomeza ukirira we no kurya biramunanira abasore mwaterese murabizi utaha n'inzara yabishe rero nkambwiye sesheri ko utariye ngo uwiye ngo rigango navuye mu rugo ntariye kandi ashonje none inkoko rimwe na rimwe ikananira nkanayishyira muri teka nkambwiye se wayitwaye ngo ya sheri ngo yitware nyine ngo ushyire abavandimwe nkayitwara n'amata n'ibiki byose kubera iki twarazaga mbese yatereteshaga ibintu akazaga noneho ngo umeze ute ngo muri aho n'ayo magambo yavugaga ugasanga iminota yose yabuze ikintu avuga cyangwa ari kunyirebera gusa kuko nkabona ntago byavamo. Noneho
muri icyo gihe nange Imana irambira ngo nzagira umugisha munini maze kwinjira mu rugo Imana iratuzi iratuzi yabonaga ko nininda mu bukobwa wenda nicyo cyubahiro n'igitinyiro no kumenyekana hari ibintu byinshi bizica ubuhamya kandi Imana yarashakaga yuko mu gihe nk'iki nzaba mpagaze kuri kamera mvuga imirimo y'Imana yego noneho Brazil byarenze imbibi muri famiye tugira ikintu bagira ikintu cyo gushakirana tugira igifamiye mbese haba mu harimo umuyobozi icyo yanze yacyanze icyo yakunze yagikunze ngeze mu nzu y'Imana wa muhamagara uramfasha wundi Imana yavuze ngo izamamagara nkuko yahamagaye Abraham yego muri famiye baza kunshakira umuntu gukundana nawe Brazil mu bigaragara bigaragara njya nkunda kubwira Imana ndi no kuri iyi kamera njya nkunda kubwira Imana ngo izandinde kuruhira ubusa izandinde kuba nafata umwanya nk'uyu kuri kamera ndi kuvuga ibi ubuzima bwose nanyuzemo hanyuma kuri wa munsi Imana ikambwira ngo sinigeze kukumenya reba ibiganiro ukora reba abantu biri gusura kuri wa munsi kakubwira ngo sinigeze kukumenya Imana izaturinde kuruhira ubusa nawe uri kunyumva Imana izakurinde kuruhira ubusa noneho kubera ko nari maze gutinya Imana kandi narafashe umwanzuro famiye baragiye banshakiye umuntu Brazil yego ni umuntu ufite amafaranga mfasha Brazil ni umuntu ufite amafaranga ndi kubivuga n'umushumba wanjye yabibera umuhamya kuko ibi bintu ndi kuvuga byabaye ku itorero n'abantu dusengana bamwe na bamwe barabizi noneho uwo muntu yari afite amafaranga famiye iranyicaza nyine wa muntu mukuru ufata imyanzuro ati rero Clarisse urareba famiye yawe ukuntu imeze gutya na gutya twabonye umuntu yabonye ifoto yanjye nk'uko nawe wabona ifoto yanjye umuntu ari nkiri na mwiza ntabyibushye gutya noneho nzi no kwiyitaho mu bukene bwanjye sinkunda gusa nabi n'imana izabindi ntazarinde mva no mu mwuka asa nabi kandi abantu mujya gusaba ngo kugira ngo abantu babahe ngo kugira ngo umuntu aguhe ngo mukagenda Brazil ukora abantu uhereza imyenda kamubwire ngo iyi myenda uyambara akanga kuyambara ngo gusanga abantu ngo nibambona ngo nsa nabi ngo nibwo bangirira impuhwe Imana yafunze nubwo wagenda wambaye ukaza kuri kamera ngo kugira ngo utere abantu imbabazi ukaza ufite igitenge kirimo ikirego Imana yafunze yego nta wagusukira n'amazi yo kunywa ntacyo warenzaho ibyiza rero nibyi Imana yacu ni insirimu ntabwo Imana yacu kugira ngo abantu babone ko turimo Imana nuko twananirwa isaba ko wicupiza ari uko ngo wananirwa kwibrosa ngo ariko wantu ngo wakwicupiza ntabwo Imana yacu ari uko imeze Imana yacu ni insirimu birangije ubwo ngubwo famiye biranyicaje uwo muntu abonye ifoto yanjye nababwiye ko noneho ntigeze ko nongera kwinjira mu kigeragezo cy'abantu dutindana ngo turyamane bashakaga ngo twubake abaraje aravuga ati ntabwo umuntu ashaka ko tubane ariko nubwo yabivuze ngo tubane ntabwo yari akijijwe Brazil ntabwo yari akijijwe noneho ubwo famiye ibirebye inyungu ahita avuga ba basaza banjye nakubwiraga ahita ababwira yuko agomba kubashakira visa akabajyana hanze bakiga bakagira ubuzima bwiza bababwiye ko iwacu ari Nyamata ahita avuga ati ahantu mu masambu yanyu ni heza umuntu hashyize etaje hashyize ibikorwa byakunda twubakiye iwanyu inzu byakunda noneho azateretesha koko imbaraga zibifatika umubyeyi wese yakwishimira kubona umwana we yabimugira yego noneho baba barabimbwiye babimbwiye ndabyakira turanavugana turavugana tumaze kuvugana anyemerera yuko ashobora kuzakira Yesu Kristo nk'umwami n'umuki ashobora uri kubyumva ngo kanunda gatanu ashobora iyo mbona kubwiye ngo nzashobora cyangwa se nzaba ndeba bivuga ngo hari igihe yabikora kugira ngo dukore ubukwe hanyuma gusubira hariya yongere yisubirire mu igendera hanyuma njya gusenga kuko naravuze ngo nta kintu na kimwe nakora Brazil nabashije Imana njya gusenga ngiye gusenga Imana ikambwira ngo hoya nareba ibintu byose nareba ko umuntu yananyemereye ko azabatizwa ngavuga se koko ibi bintu nibyo Imana ikambwira ariko ikaba yaramuhaye amasezerano nzaguha urugo rwiza urugo rwawe ntiruzasaba umunyu urugo rwawe ruzagira abaja n'abagaragu umuntu w'Imana nimba bitari iby'abahumura bizaba kandi wikwicira inzira sibyo wikwicira inzira bizaba humura nimba ari Imana igihe cy'Imana bizaba ariko wiza n'igihe cy'abantu mu gihe cy'Imana igihe cy'Imana ni igihe cy'Imana hanyuma njye numvaga ko nzahita ngenda mu bintu byuzuye gutyo Brazil noneho ntareba koko n'abantu bantereta nubwo nabo
ngo wende cyo yabarushaga ari umunyamahanga ariko nabandi bantu banteretaga afite amamodoka yabo akazi keza bitangira ati wowe umukozi w'Imana n'undi sinabigukura ariko nzagushingira business hanyuma urijya no mwivuga butumwa ariko ufite n'ikindi kintu numva kuko nibyo kandi n'ukuri nda no gukora Imana izanacinzira kuko nda gukora ngewe ndangije ako kanya bikimara kumera gutyo ngiye gusenga Imana iramakanira ndavuganira oya nta bintu bishoboka noneho nanone ngiye gusenga nanone narifitemo burya mu bantu bose baguteretana urama nk'abantu batatu kavuga uti wenda uyu nguyu rwose ndebye imico n'imyifatire uyu muntu ni sawa fata abantu batatu kuko Imana ari yamakaniye wondi wo hanze ndavuganira reka mureke ariko reka mfata aba bantu batatu bose kandi mbona bana bakoze ibimana basengeraga muri Zion Temple abandi basengera kwa Masasu abandi basengera muri ADPR akambwira atari ko nuza muri ADPR bizagenda gutya na gutya mbira amahame y'ibintu byose ariko ngavuga nti ko nshaka kubaka kandi hose ari Imana niba ari n'umwa ADPR nzahinduka niyo mpamvu nakubwiye ngo ntumura Imana nimbuza makeup nzazirika yego kuko nge ntago ndu wanjye ngo nikenge ngiye gusenga Imana irambwira ngo aba bose nta n'umurimo Imana abantu kubakijijwe wowe none uragira ngo bigende yego Imana inyura mu muhanuzi twari turi kanyarira irambwira ngo umugabo wawe rega ntago ari kurenga umugabo wawe murasengana ha turasengana ngo kandi ngo nizahabiriho icyondo ukuntu Imana yambwiye ngo umugabo wawe ngo namuhinduye zahabu ngo uriho icyondo ngo ariko mu gihe gikwiriye ngo nzakuraho ngo nzazana amazi meza ngo nkureho cya cyondo ngo hanyuma aze ari zahabu umva wifuza kuko ngo muretse ngo akaguma ari zahabu ngo ku buryo umuntu wese ayireba ngo ntago mwabana irambwira ngo ariko kugira ngo muzabane ngushiriyeho icyondo kugira ngo abandi bantu batazagira gute batazagutwarira zahabu yego amen amen ndangije sha icyondo koko haleluya amen yo icyondo koko Brezi cyabaye icyondo cyageze no mu muryango wanjye koko babona ko ari icyondo Brezi ndangije ndavuga se koko buriya niwe arangije ubwo ngubwo ndavuga nti ntakundi ariko ndakomeza nihagararaho ahantu naje kwemerera ko ari wariho natangiriye n'intambara hari umukobwa umwe w'umushuti wanjye ariko ubu yabaye mu mama bita Liliane yarafite ubukwe yarafite mu diaspora bari bagiye kubana wo muri Canada araza muri iryo torero nasengeragamo nyine mbere yandi nababwiye bitari ryasenyuka babakoze ubukwe barikoreramo ariko mbere y'uko batari bakora ubukwe kuko banyemeraga nk'umukozi w'Imana kandi n'ubundi cyari umukozi w'Imana yego igihe cy'isarura gishize abakozi bose bazataha kandi nanjye nzataha amen amen nsabye gutaha neza noneho ubwo ngubwo arambwira ati rero ndashaka ko tujya gusengera ubukwe nawe wenda wabukoze urabizi ko hari igihe ugera cyo gusengera ubukwe ukitabaza n'umukozi w'Imana kugira ngo ujye gusengera ubukwe turagenda tujya ahantu bita Samatare hari ubuvumo ubu sinzi noneho ko nakwirwamo kuko nabaye mwinshi ariko Brezi wowe wajyamo njye najyamo ntahantu hari ahantu bita mu rupfu wagezemo ndahazi ubona ziriya vandarateri nziza Imana yahazanye twagiyeyo ni umukobwa rero twese twari turi twamanike tumanutse arambwira ati rero tujye gusenga tugiyeyo ngenzi ngo ngiye gusengera ubukwe bwa Liliane naho Imana igiye kumbwira ibyanjye turagiye twinjiyeyo Imana impa amakuru y'ubukwe bwe ndabimubwiye ukuntu bizagenda byose kandi uko nabimubwiye niko byagenze ubukwe bwagenze neza bigenda neza hanyuma turimo gusengera aho ngaho ari ninjoro ko twagiyeyo turarayo ndavuga ariko numva hari abantu bari kuvugira hirya ko twari twagiye handi muri salo abizi ko abantu bita muri salo ugakomeza no mu buvumo ndavuga ni noneho kugira ngo Imana inyumve neza ni nanjye impamvu nari ngiyeyo nagiraga ngo Imana imureho cya cyondo inyibabarire muri ba bandi batatu basi igira umuntu yezamo kuko bari bafite ibyo nifuza n'ibyo nshaka hanyuma wenda ariwe twibana njye kwinginga Imana yego
reka abantu b'Imana mbabwira ahanga ndi muri aya magambo hari gihe usengera ikintu ukabona Imana ndakikwimye ukagira ngo irakwanga ahubwo nuko rimwe na rimwe ibona yuko hari ibintu byakugiraho ingaruka cyangwa se utari wagira utaragira kubwirwa bwo kubyakira urugero umwana wa Brazil yari kumubwira ngo ndashaka imodoka kumuherezera imodoka yawe Brazil nago ayimuha ikire gushaka kumubwira ariko hari ibikinisho hari ibikinisho by'iki hari ibikinisho by'imodoka noneho birangije ako kanya ubwo ngubwo tuba turagiye twinjiye muri Samatare twinjiyemo ninjiyemo basanga umugande basanze umugande ariko nari narabwiye Imana ni Imana usongere gukoresha umuhanuzi wundi usanzwe uzanzanira umunyamahanga anyemeze koko kuri ya muntu ari we wanjye umugabo wanjye turi kubana basanga umugande ngo yarahamaze iminsi ibiri arangira akimara kumbo narangira ngo kubera iki wandindije amahanga ngo ni we narindinde yibaze no kuri ndangije mbanda ubwo yavugaga ikigande nani kigandenze ubwo Imana nagize wa muntu twajyanye Liliane yaraze ikigande yanakuriya n'ikigande yigiye ni bugande ubwo nsanga aho gagiye kumbera umusemuzi nari namuzanye ngo nje kumusengera aratangira kumubwira ibintu Imana imbwiye ahubwo ati rero umuntu w'Imana umugabo wawe ibimuvuza amazina sindi bimuvuga ngo amazina ye yarambwiye ngo umugabo wawe yitwa gutya na gutya umugabo wanjye tubane aravuga ngo abandi bose ntago ari abagabo bawe nta n'umurimo kandi nuramuka wicira inzu ukajya muri urwo rugo Imana ikubujije icyambere nta bugingo buhora uzabona ikindi cya kabiri nta uzakorera Imana kandi muri wowe harimo inyenyeri yo gukorera Imana arangije arambwira ngo ariko nujya hariya uriya azatuma ukorera Imana kandi nikiruta ubikiwe ubugingo buhora ubikiwe ikamba ry'ubugingo ubu nicaye ahangandi kuri haranira rya Amen, amen, amen. Ndangije Imana reka mbabwire bura Imana amasezerano yose ikunda kumva yidashyizeho ubugingo mba numva nanasaba urumva bituzuye kwitahira kuko reka mbubwire amayetaje abantu barayagira n'abanyabyaha barayagira n'abakristo murayatunze ariko muzongereho ubugingo yego icyo nicyo kinaduharanira icyo kinatumye twicara kuri iyi kamera ngo tugurize abandi bantu bakiri muri ibyo bibazo cyangwa bakiri muri ubwo butayu ndangije ako kanya bikimara kumera gutyo noneho mza navuze noneho shyize agapira hasi ngiye kwemera ubushake bw'Imana naho umugabo wanjye nawe amaze iminsi ari mu masengesho Imana irambwira ngo nikimenyimenyi ugiye kubona umugore wawe aragarutse ari kuvuga njyewe ati kimenyimenyi agiye kukupipa inshuro ebyiri yego hanyuma nakupipa inshuro ebyiri kuko afite isoni zo kugwamagara tekereza umuntu wabwiye ngo nubw'isi yose ngo abagabo bose babashizeho ewe data reba ukuntu wajya kumubwira ngo noneho ndagarutse ewe data ewe data Imana rero iratuzi kuri Brazil atuzi ravuga ati araza kukupipa inshuro ebyiri kuko ntiyatinyuka n'amagambo yakubwiye kuba yagira gute kuba yakubwira ngo noneho arabyemeye kuko byagenze narahageze ntashye ndavuga ati noneho nemeye ubushake bw'Imana ariko rero witeka sindi bushyire nari mfitemo amayini kuguhamagara yego kurumva abantu bagutereta bangana gutyo kandi iyo umuntu atereta burya arashora yego abahungu ni ukuri mbasabiye amafaranga abahungu muri kunyumva Imana ibaha amafaranga ibaha amafaranga menshi kuko ni ukuri uzi ko n'umukobwa aba afite akazi keza Brazil ahembwa amafaranga menshi ariko bya bindi bibiri yavuze ngo kwifuza k'umugore kuzaherera ku mugabo umva utamutahanira bombo Brazil kandi uwo mudamu wawe afite konti na afite amafaranga yana kujya kwigurira n'ibyo ashaka ariko nutamutahanira akana ka gift aravuga ati uyu mugabo kandi nutabikora akagira agasore kaza kakanamuhereza utuntu twa fake adahata umugabo n'uyu karamutwara da nsabi abahunga amafaranga kugira ngo mujye mubona uko mutereta kandi mugende neza mu izina rye hanyuma ubwo ngubwo ndamubipye maze kumubipa inshuro ebyiri abarampamagaye yego noneho yamahane ndayagabanyije urizi umuntu iyo bari kumutereta nanjye iri kuvuga gutya kuri kamera wemeye ko bagutereta agiye kumutereta cyangwa turi kuvugana utugambo twiza mvuga noroheje hanyuma ubwo yumva nyine ijwi ryahindutse ndamwakiriye ndavuga amakuru yanyu meze neza muzaze kudusura ariko hagati aho Brazil umugabo wanjye namukoreye iyicarubozo muri iyo minsi yo kugira ngo ancikeho namukoreye akantu katari keza ariko buri gihe nkunda kukamusabira imbabazi yarambwiye rimwe ngo arashaka kunsura nyine nakubwiye kwa kundi twajyaga duhura ngo bitese ngo amakuruza agaguma mu makuruza nabayeho umuntu kugira ngo naramwice we atazongera no kumpamagara twangane burundu yego
Yarambwiye ngo urashaka kunsura mu Rwanda ngo uzansure nzakubwira nteka isombe ari kuwa gatanu Brazil nteka isombe ari kuwa gatanu abantu bateka isombe murabizi harimo n'inyama zihagije ndayiteka maze kuyiteka ngo ndi kwitegura umushyitsi irashya ihiye kwa gatandatu nigira mu ivuga butumwa nanga kuyishyushya mbishaka noneho ndayipfundikira iragaga ndongera ku cyumweru njya mu materaniro ndongera ndayipfundikira urumva kwa gatandatu yahumuye nabi no ku cyumweru nanze kuyishyira ku muriro ngo ye gushyuha ndongera ndayipfundikira naho iragaga noneho yizaho bya bintu by'umweru ruhumbu abadatoya ndangije tuvuye mu materaniro ndambwira ni karibuze kuza kudusura ndagenda shyushya yasome ushaka ko kureka kandi Imana yari yakubwiye ko ari uwawe oya mbere nyine ndi kundi na nagasimbutse ndangije ubwo ngubwo neka yasombe mushyiriye aho ngaho ariye nari nasonze n'ubugari umva ukuntu ndi umugome wenda sinanakoze n'agaciro wenda nari nagasembe ikintu cyawe ntaho kijya mbona kugira ngo avuga ati uyu mugore yanayishyira mu rugo noneho ikintu cyawe ntaho kijya umuntu uri kunyumva ikintu cyawe ntaho kijya nubona ibintu bitari gukunda rekura ubwo si ibyawe ariko ikintu cyawe ntaho kijya ahantu kijya nari nzi ngo arandeka kuri iyo sombe yagaze umugabo yarayiriye Brazil yumvira naryoshye none wumva se wagira ngo waruhara ahita ambwira ngo ngushere ngo uzi guteka neza ngo Imana iguhe umugisha arangije aherekeresha ashana ibihumbi icumi arambwira ngo Imana ibahe umugisha ngo ejo nguzagurira abana ngo ariko ngo abana ngo ntuzabaye kuri ako gasombe ngo ejo noneho uzateka indi nziza ngo noneho ugaburira abana agasombe amarira yaratakaye nyine nyoberwa icyo mvuga ariko kuko ntamushakaga nyine narakomeje ndinangira mpaka igihe Imana inyemereje noneho nibwo yampamagaye arambwira ngo duhurire hariya kuri Green Corner kuko njye nakoze ubukwe mu 2018 duhurira hariya kuri Green Corner tumaze guhurira kuri Green Corner nakundaga inkoko nkunda inyama pe umeze nk'abantu baturuka Cyangugu ntabwo ndi umunyacyangugu uri umunyabugesera ariko ukunda inyama cyane buriya rwose ikintu bita inyama zitetse neza zirimo umunyu zirimo agatunguru kenshi zitarimo amazi buriya rwose na Brezil nagira umugisha akantumira ntuzame ibisarade nta gahunda mfite no kubona ndi kubyibuha Imana yarambwiye ngo umubyibuho wanjye ntacyo twaye uyu mubyibuho narawusengeye bantu bima nari mfite ibiro bike kuri hari igihe nzaguhazanira agafoto aha ngaha bakumirwa nashatse nanone mfite utura dukeya mu mbaba rero n'iby'ibuhire inyama rwose baziguhereza uzikubite abaranjyanye kuri Green afashe ya nkoko nziza y'inyarwanda atari igipondezi arangije bayishyiraho neza n'udutunguru n'agafiriti mbese arongera arambwiye bya bindi bye ndamumenyereye ndariye koko ndariye arangije arambwira ati rero noneho se uragarutse ndambwira ndagarutse uragarutse yabisubirishije n'inshuro eshatu yego ndambwira ngo ndagarutse ngo noneho rero nimba ugarutse ngo uremera ngo uri tayari yuko twahita dukora ubukwe ndambwira ngo ndi tayari ngo uri tayari ngo umubwire umushumba ngo ejo atwerekane kuko yari afite ubwoba ko ndi buhite nongera nkabivamo noneho hagati aho ngaho wa mukozi w'imana wa mupasiteri waduhanuriye turi samatare w'umugande yarambwiye ngo Imana impaye urwo rugo nyine yambwira n'umugabo wanjye tuzabana ariko irambwira ngo ngiye kuzanyura mu ishuri ry'urwo rugo ngo kandi ubwo butayu nzabamuramo igihe kirekire ngo ariko ninihanganira ishuri ry'imana ngo nyuma yaho hari ineza y'imana nyoberwa ishuri Imana imbwiye naho n'uwo mugabo maze kwemera amaze kumwemerera urumva nawe undi wo hanze yari ahari mpita mvuga ni rero nk'umukristo ngiye kugira gute ngiye guhakanira muri famiye mbabwiye mama wanjye ndamubwira rero mama nagiye gusenga Imana mbaza Imana ntabwo yanyemereye kuriya tugomba kubana rero ngiye uwo tuzabana ndanamubwira araza mu rugo baramureba mama muhera hasi ku kirenge abona nta modoka yajemo aje kuri ka kamoto kagenda akavuga ngo urumva abandi baraparika aho ngaho amamodoka baragira bate umurambwira ati oya no noneho ubwo ngubwo mama wanjye baramwanze ndangije rero ndababwira ninge nagira ngo mbamenyeshe yuko ntago ubu ngubu bigihari baragiye nyine ya famiye nyine igira umuntu umuyobora aravuga ati ni kuri mwana yari ababyeyi cyangwa nimwe mwamubyaye arabategeka abakongejemo koko ababyeyi baragenda koko biyumvamo ububyeyi baranarengera barangije
baravuga ati rero nimba uzi ko twakubyaye ugomba gushaka uyu nguyu ibintu tubwira ngo Imana ntimushaka ngo uzarimbuka ngo ibiki n'ibiki ngo ikindi ngo ntabwo umukunda kandi Brazil umuntu bari barishaka no kwishyingira ntabwo namukundaga yari umupagani yamwaga ibitabi yamwaga ibiki byose yari nari kuzasubira hanze nubwo yari yanyumerengo azahinduka ari kuzasubira hanze n'ubundi ugasanga ibyo bintu arimo noneho afite amalimentation y'amashop muri Kenya yari afite ahantu henshi hatandukanye urumva n'ubungu baracyari arangije ubwo ngubwo niryo shuri ndimo barabizi nabo dusenga nabo baranabizi noneho ubwo ngubwo mbibabwiye ngira ngo babimubwiye nawe umuhungu ndamuhakaniye kuri telefone turavuganye noneho famiye amubwira ati we ntuyumve ibyo umukobwa ari kukubwira nitwe twamubyaye twebwe tuzabikora nzi ngo umuhungu yabiretse ndakomeje nikundaniye na wa wundi noneho mu rugo batangira gupanga ubukwe rwihishwa nge ntabizi nazindukaga njya mwivuga butumwa ngenda njya gusenga njya kubwiriza ahantu hatandukanye ubuzima bw'abavuga butumwa murabuze noneho ubwo ngubwo nkabona ariko famiye yanjye bafite ikintu bita ku gafaranga ntazi abantu ko ari kuva nkabona musaza wanjye ari kugenda kuri udusitire utuntu twose dutandukanye urumva kuko twari abana gahunga ababyeyi banjye bo bari bakiri inyamata noneho mbona mama avuye inyamata noneho aje mu rugo haciyeho iminsi mbona na papa na waraje kandi bari baradutaye babaho muri ubwo buzima tubaye aho ngaho ngira ngo ababyeyi bahagarutse nyine nk'uko bisanzwe numva ndanaruhutse nazashanije zimwe na zimwe zigenda zivaho nanjye ntangira kwiyitaho naho bari gupanga ubukwe rwihishwa njye ntabizi umuhungu nikimenyimenyi arambwira ngo ariko se koko ngo ubu koko ngo urabona ngo bikwiriye ngo ubu koko ngo wabaye umurokore ngo ku buryo bagukoropa mu bwonko ngo ukagenda ukajya gushaka umuntu w'umukene ngo w'umutima utazagira n'ikintu na kimwe ageza kuri famiye ngo ngiye uranyanze arambwira ati uzi ko ubu ngubu ngiye kukoherereza impeta ya fiyansaye arambwira ati ushaka ahantu heza hose wumva ushaka impeta irenze bayigire bayigukorere ati nutanayemera ngiye kohereza amafaranga uzabona impeta ikugezeho ndambwira nti ngewe ntabwo bizakunda narabyanze ngira ngo umuntu yabyumvishe mvuye mu ivugabutumwa naho ngiye kwinjira muri rya shuri ryo muri Samatare birangije ubwo ngubwo bwari ku cyumweru hari itorero bari bantumiyemo itorero riri hano gace gasa nk'akajya inyamata gutya hari itorero nimba ari bantumiyeyo ari ku cyumweru ndi ujye kubwirizayo kuko bari bafite n'umubatizo hari umubatizo bari babatije ariko nari kuba umwigisha wo kuza kuko umupasiteri twari inshuti nyine yaranze ko mfite ibintu by'imana yaranze ko mfite mu magambo y'imana noneho ubwo ngubwo urumva nditeguye ndaranteye ipasi nzi ko ndi bujye mu materaniro uko bisanzwe naho iwacu baraza kuza gufata irembo ku cyumweru ku wa kabiri bari kuza gufata irembo noneho bari gufata irembo bagahita banyuza i Bugande tugahita kuko niho bari kuza kunyambukiriza kuko ibyangombwa by'inahanga kugira ngo mbone visa ngende hanze byari byanze ariko bari batekinitse ku buryo i Bugande ho ndibuze kugira gute ndibuze kuhuririra ubwo birangije ubwo ngubwo nditunganyije ngiye kujya mu materaniro nkoze ku cyumba nari mvuye muri dushe mvuye koga nkoze ku cyumba nsanga bafunze icyumba cyanjye kirafunze ndavuga se ko mufungiranye kandi amateraniro yageze ngo nta hantu ujya mbona mama araje abafashe telefone yanjye arayitwaye abafashe akadobo kuri tuwarete twari turimo singiye kwiyemera ntabwo yari afite tuwarete na mu nzu anzaniye akadobo gashyize munsi y'igitanda ni bya bitanda bimwe bashyiramo munsi ntabwo ari bya bindi by'ibisirimu singiye kubeshya ari ibitanda biba bizamuka gutya nawe urabizi nibyo twaryamagaho agashyira aho ngaho aravuga ati ibintu byose uzajya ushaka bezo zose ujye uzikorera aho ngaho ariko ntiwongera kuva aha ntabwo uzongera kuva aha ngaho ndabona se habaye ikintu ntabwo uzongera kuva aha ngaho babanyatse telefone mugende kuvuga se habaye iki umusaza wanjye arinjira ubu ngubu wundi mutoya uriya reka nkubwira abahungu umuhungu ni umuhungu bantu b'imana uzi ko n'ubu ngubu yankubita arankubita pe kuko abakobwa nta mbaraga tugira ariko umuhungu burya bahora ari umuhungu baraje barambwira tumva ngo harya ngo wanze ngo runaka nanze kumuvuga mu izina ngo wanze runaka ngo rero ngo ubu ngubu ngo mugomba kubana
ngo mugomba kubana ngo nta hantu uzongera kujya ngo ibyo bivuga butumwa byawe ngo nibyo bintu byo kwakira Yesu ngo wabaye ikigoryi mu mutwe ngo uburokore bwaragiye bukugera mu mutwe ngo iyo mana ngo nimba ari imana ngo nimba ari nyabingi ngo nimba ari dagoni ngo wambwira ibintu byinshi ngo iyo ntago ari imana ngo imana ituma usuzugura ababyeyi ngo wanze umuntu ngo ukunze uyu nguyu ngo kubera ngo kadakishijwe ngo ibyo bintu ntago birimo ngo imana ihitiramo umuntu ngo kandi twe turi ababyeyi ngo ibyo ntago ari imana ndabwira se mama ko rwose ntagomba kubana na ngo ubwo rero ngo twabifashe nk'umwanzuro nk'ababyeyi ngo n'umuryango famiye yose twabyemeje ngo nikimenyimenyi rwose ngo ubu ngubu wowe ugiye kuzaba umugore byihuse ubwo mba nicaye aho ngaho baba baramfungiranye bakanjya banyuza ibiryo munsi y'urugi nashaka kujya ahantu nkajya muri ako kadobo umunsi wa mbere babanirirwa aho ngaho ku munsi wa kabiri aho nari ntuye kabeza bari babizi no muri karitsiye bari banyitaga mu rokore barabizi imbuto z'Imana umuntu w'Imana reka twere imbuto we kwera amababi twere imbuto mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye kuko hari abantu bajyaga banafatwa n'imyuka mibi muri karitsiye bakabanzanira ngabasengera bikagenda neza bagakira noneho ubwo ngubwo abantu atari ko se mu rokore asigaye abahe ko tutakimubona bimeze bite naho narafungiranywe aho ngaho naho wa mugambi w'Imana rya shuri ry'Imana ubwo buri urumva kwa mbere niri ku cyumweru niriwemo kuwa mbere ngo bajya guserebura nyine arabasohokana yari yavuye hanze ntabizi urumva njye nta makuru namenyaga ko nari naramwanze n'ibintu bakoraga babikoraga nka famiye baragenda ngo barasohoka basohokana ahantu mu kabari ngo bajya kwicara nyine babinegura ibintu nk'ibyo ngibyo ariko famiye abantu b'abaturanyi kuko urabizi gufata irembo ntabwo batumira abantu benshi batumira abantu b'abakecuru bakeye abantu b'abakecuru aho ngaho b'inshuti zacu muri karitsiye baragiye barababwira ngo umukobwa wacu agiye gushyingirwa abakecuru bamwe kuko njye ndi inshuti y'abantu benshi no mu busanzwe nigirira impano y'igikundiro no gusabana ukavuga ati ariko se kubera iki koko Clarisse tubwiye ko afite ubukwe tukaba tugezeho tubibwirwa n'ababyeyi kuki watabitwibwiriye naho bari kubikora njye simbizi kubera nivuga butumwa n'ibiki byose nta makuru ya karitsiye menye bo muri karitsiye bakaba bazi yuko kwa kabiri bazaza gufata irembo noneho iryo joro rero bagiye guserebura n'ibindi byose noneho ahantu twari dutuye bamwe barahazi idirishya ryanjye ryarebaga ku muhanda ari ukuntu gutya inzu iba yegereye ku muhanda ku buryo idirishya riba riribana n'umuhanda noneho ndibwira ko urumva muri uwo munsi nanze kwirirwa mbisakuza ndavuga ni ne gutera hejuru n'ababyeyi wenda ibintu bizakemuka ariko sinari nzi aho biri kuganisha mbonye iryo joro ryose urumva byageze nko mu masayine nta muntu mu rugo wari waza Brezil naho bagiye gutembera noneho sinzi ukuntu nari nicaye mu cyumba numva ijwi ry'Imana rirambwiye ngo ariko wahamagaye Liliane ukamubwira ibintu byakubayeho ko bya bintu baduhanuriye Samatare byasohoye akareba ikintu agufasha mbamamagaye nyine wawe ndi Liliane nababwiye wari ugiye gukora ubukwe ndamuhamagara n'igihunga cyinshi nta telefone nari mfite nagiye mu idirishya mba ndembuje umuntu ndambwira nigenda umbwirire umwana wari uri munsi hari umukobwa w'inshuti yacu wari uri muri iyo karitsiye ndambwira nigenda umubwire ko mushaka ko Clarisse amushaka baramumpamagarira niwe wantije iyo telefone ni nayo nakoresheje niyo nimero nari nzi mu mutwe ya hafi mpamagaye Liliane ndambwira rero Liliane mu rugo habaye ibibazo ati ni ibihe bibazo ntubu bamfungiranye kuva ku cyumweru ati ni kuko yesa amagara ati ku cyumweru wagiye he twarakubuze ibiki n'ibiki muri korari ibiki mbese atangiye kumbwira bitambwira ni rero kuva ku cyumweru mvuye mu materaniro baramfungiranye ubu sinzi igihe nzaviramo rero mbanza numvishe bavuga ngo bagiye kunshyingira rero aheza ni mu ijuru sinzi ikintu wamfasha nk'umuntu ati ati bagiye kugushyingira turumva atari bya bintu Imana yavuze none ati se ngufashe iki ntinge sinzi ikintu wamfasha Liliane ahuri Imana iguha umugisha warakoze yahise ntago nigeze mubwira ngo ahamagare uwitwa mugabo wanjye ubu nonaha arangije afashe telefone ye kubwo twari dukubye atwaye telefone nyirayo ubwo ngubwo ahita ahamagara umugabo wanjye ubu tubana aramuhamagaye aramubwira ati waba uzi amakuru ya sheri wawe ati ntago nyaza ati ahubwo namubuze wumva abantu bateretana ntago mumara umunsi wose mutavuganye telefone ye irafunze naramubuze ku materaniro ahantu hose atuzi ibintu byamubaye ati wabo bamufungiranye
nyemeye kwakira telefone nubwo ampamagaye kubera ko iwabo badahari ati kandi amakuru afite nuko bagiye kugira gute kumushyingira rero nimba bazamushyingira ejo nimba bazamutwara ejo nagabizi gusa yagiraga ngo abikumenyeshe abasore baterete imana ibaho umugisha babirimo neza yahise afatwa n'ifuhe Brazil ati umugore wanjye bakamutwara aita nababwiye nyine ko yakoraga ntuza hariya muri CNRG hariya kuri police kuri police noneho ubwo ngubwo abaragiye ahita kuwe ku mugabo wanje n'inyanga mugayo n'ahantu abantu bose baramukunda kubera ukuntu atuje ahita agenda abibwira boss we ko yakoraga hariya kuri police abibwiye boss arambwiye ati rero ngiye mfite fiance bimeze gutya na gutya turakundana none iwabo wagiye kumushyingira ku ngufu yashyizemo na montage nyinshi kugira ngo babyumve neza bamuhe ubutabazi buri iri janze ubwarari ati none rero bagiye kumutwara bagiye kumwambutsa none mumfashe mumfashe abayobozi bati eti nuko bimeze ibyo bintu byagiye no kuri ubuyobozi wa ntuza kiriya cyicaro cya madamu Jeannette Kagame nagiyeyo ibyo bintu biri live biri live biri kuri ntago nje guteka umutwano kuri kamera noneho birangije ubwo ngubwo boss aravuga ati se ngufashe iki ati nimumfashe nyine umugore wanjye be kumutwara hahise haza ntuza iriya modoka ya police ariho nyine baba police bo kuri CNRG baraza bari kumwe n'umugabo wanje nuko nyine babaraje bageze mu rugo afande waho mukuru amaze kuhagera basanga koko ndafungiranye bambariza mu idirishya ndabivuze ubwo narakubitwaga Brazil aho ngaho narakubitwaga ngo kugira ngo nzagende narakunze umugabo nkubitwa mu rugo baraza koko bahageze barambwira ati se inzugi zose zirafunze ni yego telefone y'ababyeyi bawe iri hehe ndazibahereje muhereze telefone ya papa abantu rero babaye mu gisirikare ko papa wanjye yabaye demob ubu ngubu kubera n'izabukuru n'iki abantu babayeho gisirikare bagira ikintu nimba ari ikiburi imana imbabarire sinzi ukuntu nabivuga bagira akantu ko kwiyumva bamuhamagaye arambwira ati niwe runaka na runaka ati yego ni wowe wabyaye umwana uyu n'uyu ati yego kuki mwamufungiranye nawe atangira kuvuga muri ya mahane ya gisirikare kandi nawe ari kubwira n'abasirikare noneho amahane barambwira ati nta soni we muzeye ikintu w'iki ati murantegeka iki ku mwana wanjye ako kanya ntiyakomeza no kumva ibintu fande amubwiye ahita kupa fande kandi ni ikosa tujye twubaha abayobozi bacu arangije arambwiye ati ufite nimero ya mama wa mafande arongera ahamagaye mara aravuga ati ariko ababyeyi baba bafite ikiburi kandi nibatabyumva ati ntabwo tugusiga muri iyi nzu turayibomora ibintu byabayeho samuduha barabizi kandi sinashaka ko nyine bisakara muri karitsiye ariko byarahageze ko byahise byinjira mu buyobozi noneho ubwo ngubwo birangiye ako kanya bahamagaye mama nyine yirebye arayitaba ahita nyine avuga amakare menshi ngo ariko ngo mwe mudushakira iki ku mwana tukumuha fande na si igitutsi sinagisubiramo amaze kumutuka afande aravuga ati aba babyeyi bawe ntago bumvikana koko bari muri target kuko bavugaga ngo ubuyobozi ntago buri hejuru y'amategeko y'abana nyine ngo bafite uburenganzira bwa nyuma ku buzima bwanjye abayobozi akababwira ati iri ni hoterwa mwakoreye umwana kumufungirana no kumukubita n'ibiki byose bamaze kwanga rero bafashe umwanzuro nk'abapolisi baraza bica urugi ubwo abantu niko bahuriye muri karitsiye baraje bica urugi ati se ati burya bya bintu by'ubukwe byari biri ahangaha byari igipapirano nibwo nahise mbita mu matwi numva koko n'ubukwe n'igihe kizabe ubwo ngubwo barangije babomora ya nzu baraza bamfungurira icyumba bankuramo basanga koko naranakubiswe nari mfitemo n'udukomere dukeya barangije bajya gutanga statement turagenda nyine tujya ku mudugudu baragenda nyine barareba barangije baravuga ati rero reka tukujyane muri bya bintu bishinzwe ihohoterwa ibyo cya kigo wavuze sinkibuka neza foundation cyangwa ni one stop center isange one stop center one stop center noneho barangije niyo mpamvu nanze kugira ngo nongere tangira kubaza noneho aho niho banjyana kwa muganga waho muganga arampima nyine bambaza ngo nta kibazo wagize mu mutwe barandeba nshimira abayobozi bacu nshimira igihugu cyacu cy'u Rwanda ni ukuri Imana yo mu ijuru ibaha umugisha barangije barambwira ati se ko tubona umuryango wawe utameze neza ko tubona bafite indi myumvire tube tugucumbikiye nk'ubuyobozi hari amazu ngo bajye baba bacumbikiyemo abana bahuye n'iryo hungabana
noneho ubwo kuko nari ndi kumwe no wamushiti wanje bitaririya naravuga ati nta mpamvu yo kugira ngo mumucumbikire urumva yaramaze no kuba umugeni yaramaze gukora ubukwe aravuga ati ni mumume abagiye mu rugo abeje mu rugo uko nagiye nta nindi myenda natwaye mba ndagiye barambira ati buretse tubanze tubikurikirane nk'ubuyobozi umara ibyumweru bibiri ubuyobozi bubikurikirana uraho handi udasubiye mu rugo noneho muri ubwo buyobozi muri ibyo byumweru bibiri bongeye bahamagara ababyeyi banjye bongera bavuga amagambo atari meza biba ngombwa yuko ba abapolisi baza bagafunga mama nta ruhare nabigize mu famiye yanjye yarandakariye niyo mpamvu ngo banze no gutaha ubukwe bwanjye ngo umugabo wanjye yafungishije mama ntago nafungisha mama wambyaye amezi icyenda kandi nibyo ngibyo twarabisobanuye barangije kubera kwakunda ukuntu yatumtse ubuyobozi baragiye baramufunga bamufunze ntitwanabimenya ko bamufunze Brezi ntago twabimenye urumva wabaga kuri wa mushiti nabaga kuri wa mushiti wanjye umugabo wanjye urumva ntago yari kujya kumenya makuru yiriya kuko niwe wabaye imbarutso y'ibyo byose ntago twigeze tumenya makuru noneho ariko nta nubwo bamufunze igihe kinini bamufunze ngo nk'iminsi 5 biba big deal mu muryango barabikomeza ubwo nyine kibamba tugira mu muryango utanga amafaranga menshi cyane w'umukire yubahwe cyane ariko yubahwe yongeraho imana aragenda nyine ngo baramufungura ahita noneho biba mu rwango rukomeye muri famiye mbaye muri ya famiye yindi umushumba ibyo byose nabimutekerereje arabizi nuko nagiye aho ngaho ko naho ngaho narindi ubuyobozi bwanjye bw'itorero bwarankurikiranye Imana ibaho umugisha sinigeze mbura amavuta yo kwisiga sinigeze na kintu na kimwe nigeze mbura nararyamaga nkarya bikagenda neza noneho umuhungu arangije aravuga ati se ibi bintu bizagenda bite nubwo kugira ngo tumenye ko baturakariye twageze igihe umugabo aravuga ati rero kugira ngo ukomeze ube mu rugo rw'abandi kandi turakundana simbuza ubushobozi bwo kuba twakuba ku rugo tugende tubwire abantu yuko dushaka gukora ubukwe turagiye tugeza umushinga wacu ku mushumba mushumba aratubwira ati nubwo ibyo byose byabayeho uracyari umwana kandi ubukwe buba bugomba kubamo imisango y'ababyeyi ni mugende mugire ku babyeyi hagati aho ngaho ndashimira umuvandimwe umwe umwarimu ku itorero bita mwarimu Mama Nicole Imana imuha umugisha itorero ryanjye ryaramufashe mwarimu Mama Nicole aragenda aramperekeza kuko bari bazi ko hagiye kuzaho prosesi y'ubukwe kugira ngo babanze kubateguza hatazaza timu ije kumperekeza bakayibwira nabi bohereje yundi muri kugira ngo tubanze twumve mwuko hari turaza mama wanjye nawe yakundaga kugira crise ya asima nubwo nabwiye ko yahuye na kira kibazo ntabwo aricyo cyamwishe yishwe na asima muri corona muri corona niyo yamwishe yishwe na asima noneho ubwo ngubwo dusanga icyo gihe yagize na crise turajyana na mwarimu Manikore tumusanga kwa muganga tumaze kumusanga kwa muganga turamusuhuje nyine turamuganirije n'uwo mwarimu kuko nawe ni umwarimu kandi urumva ni umuntu ukuze nawe ni umubyeyi aramuganije arambwira ati ibintu byabayeho ahita avuga ati oya tukuntu badufungishije nibwo twamenye yuko yanafunzwe turavuga tuti ntabyo twari tuzi ngo hoya ngubwo twaraguciye ngo twaraguciye mu muryango ntago tugukeneye ubwitorero iyo mana yawe wavuze izagukurikirane izaba umva iyo mana niyo so niyo nyoko kuko twebwe aratwihakanye nk'umuryango ubwo iyo mana izabane nawe ati kandi n'ikimenyimenye ati turamukarabye ati harya ntiwambwiye ko uri umubyeyi mama Nicole arabyibuka mama n'iryo jambo yarabimubwiye arambwiye ngo noneho ngo ugende ngo njye sinkiri nyina ngo ugende ube nyina ngo kuko yabaye urusengero ngo yumvire urusengero ngo yumvire itorero ubwo arambwiye ati se umwana ko afite sheri afite fiance kandi musanzwe mumuzi ntago ibintu ati mva turabyanze tuva aho ngaho batabyemeye ariko nshimire nanone umushumba wanjye mugisha Imana iguha umugisha Faustin Imana iguha umugisha ntiyacitse intege bari bohereje twari twagiye nka mwarimu noneho boherezayo team y'abapasiteri harimo abapasiteri bacu kuko umushumba aravuga ati umukozi w'Imana ari umuvugabutumwa sinshaka ko ubuhamya bwawe buzangirika ngo ugende wishingire kandi uri umukozi w'Imana ndashaka kuzakora ubukwe mbese ni umubyeyi wanjye sinzi Imana yo mu ijuru izabimfashemo nzarinde mva ku isi nahemutse ubwo timu y'abapasiteri nayigezeyo wa muntu w'Imana we badukubitiye hirya barabyanga barabyanga icyo gihe mu bantu twari twajyanyemo hari harimo abantu
nka batatu bo muri famiye batante nabo nigeze kumenyaho nyuma na harimo uburyo umuryango ntago hapfiramo wose gushira harimo nk'abantu nka batatu nabo barampekeje bumvishe koko ibintu byabaye baravuga ati se koko nukuri ngo ntago babeshyera nabo bari barumvisha ha makuru baranangandiza turaganira baravuga ati none reka twigerere kuri tele bagezeye koko basanga ibyo nababwiraga niko kuri barangisha baravuga ati rero nimba mwanza no kumushyigikira nubwo tutarise tutari nyina ariko natwe dufitemo amaraso makeya dufitemo amaraso ye natwe turakora turahagarara mu nshingano ntago umwana w'Imana mumujije yuko yakoreye Imana Imana muvuga yakoreye izamwubahisha koko abarangije bafata umwanzuro bavanga bafashe n'umwanzuro ubwo n'umuhungu yarashakaga no gutanga inkwano Brezius ko ndahanga ntarigeze nkobwa shasi nako ni mundebe ukuntu ni munde wundi mubi koko kudakora no kuri ku Imana sinako we suko babuze amafaranga yo kunywa ababyeyi banje banze inkwano none umugabo arambira ngo azimpe nzikoreshe ndavuga se ko naba nikosheje zibike ahari ababyeyi banje nibabyemera tuzaziba dutwara igiseke tubashyira nuko Imana ibyumve ubwo birangije ubwo ngubwo tuba turagiye nyine n'abandi ba pasteri nabo bantu baduherekeje baragenda tujya kwiyakira nyine barinegura n'umushumba mukuru barabimubwira ko umushumba mukuru nawe yari kumperekeza ahubwo yari afite indi nama y'ibintu by'amatorero kuko arankunda cyane yari kumperekeza nawe ariko yohereza abantu mu izina rye kuko nuwe yari yohereje ni mu izina rye ariko yohereje n'abandi bantu bamwungirije yego barabimusobanurira koko basanga na mafuti ndimo noneho rero umva wa muryango wanjye umenye ku itorero ryinjiye mu bukwe bwanjye umushumba yese avuga tumva rero nimba mwanze kumushyigikira hari harimo umuntu umwe wo muri famiye nawe w'umupasiteri araza noneho ari muri ibyo ngibyo ashaka guca intege umushumba wanjye ngo ye kunshyingira umushumba aravuga ati njyewe ntago nahamagawe kubera abantu si nkuri iby'abantu bashaka ahubwo muri ibyo Kristo yantumye Imana iguhe umugisha mushumba arangije aramwangira noneho umupasiteri wundi nyine wari waje kugira ngo yice ubukwe niwe wagiye abwira amakuru noneho ko imbaraga z'itorero zindi inyuma zigiye kunshyigikira n'ubukwe bugiye kuba harimo n'abantu bake bo muri famiye bagiye famiye zarahagurutse ziratongana bibi bintu birebire ntambara zirahagurutse mushumba aravuga ati nibiba na ngombwa ndagushinganisha baranshinganisha kugira ngo ntazagira ikintu mba mu bukwe bwanjye harimo ubuyobozi bw'igihugu birango bita baribu n'ibiki byose bari bahari kugira ngo ubukwe bwanjye butahe neza uri kumva mbese bibi bintu by'intambara nyinshi nkora ubukwe batabishyigikiye noneho ubwo umugabo wanjye yinjira muri process nyine y'ubukwe urumva njye nari mfite intege nkeya ntabwo mfite famiye zinkurikirana kandi umukobwa ari ibyo atahana Brezile nyinshi Imana irambwira ngo ubukwe bwawe nzabubamo nk'Imana ntabwo nzohereza marayika ubukwe bwawe nzabubamo narayibonye kuko Imana yaraje iri live noneho umugabo urumva ni we wakoraga ibintu hafi ya byose bimwe na bimwe imbaraga ziza kumushirana zimushiranye nanjye hari ibyo nasabwaga mbona ku munota wa nyuma habura nk'icyumweru twirwa tusasenga n'uwo mubyeyi wanjye bita mama Nicole Imana yariya mama yari yambwiye ati azambera umubyeyi nuko nawe tuzamukana ubutaye Imana yambwiye ati nimuhumure ubukwe bwanyu nzavubamo kandi mbarenze gusara bari banohereje n'umuntu usaza mu rugo umasaha yuroga kugira ngo adoge nsare nsare nikorera amakanzu ndumuruzi ngo nirukanke ariko Imana ibyo bintu biburizamo nirangije noneho ku munota wa nyuma nibwo nagiye gusenga shimira nanone mama Irene Imana iguhe umugisha nzaguza na Brezil yambwiye ngo aragukeneye hanyuma arangije njyayo nk'umubyeyi wanjye wandeze mu buryo bw'umwuka nyine nawe yagiye amfasha no mu buhanuzi njya ndamubwira nti ndasebye ubukwe burabura icyumweru hari ibintu ndi kubura ngezeyo arambwira ati mva Imana ukinjira yambwiye ngo nkore ikintu kijyanye n'urufunguzo rwo gufungura ubukwe bwawe yampaye amafaranga atari menshi yari make pe yari make ugereranyije n'amafaranga abakenewe mu bukwe arambwira ngo iki ngiki kikubere ikimenyetso ko ari urufunguzo ugisohoka ngaha mu rusengero ubwo nagiyeyo maze no kubwiriza niki tunyura muri biro nyine ntago wabivugira ngo mwitorere yego arangije ubwo ngubwo nibwo yampaye urwo rufunguzo nkisohoka mu rusengero telefone yanjye nkahita numva umuntu ngo alo ngo Clarisse ngo umeze gute ngo yiwe ngo numvishe ngo ufite ubukwe ngo ibiki n'ibiki nti mfite ubukwe ngo uranyibuka se ngo waransenge ibi n'ibindi ahantu hose nagiye mbwiriza ati rero ntugire ikibazo imikenyero yose muzakoresha ni iyanjye
ntago Imana mu bukwe bwanjye yakoresheje abantu benshi, yakoresheje abantu batarenze nka batanu. Undi ati ibyo kunywa byose muri dote ni ibyanjye. Aho bantu jyubiba uzasarura humura. Hari igihe uyu munsi waba utari gusarura ariko ejo uzasarura. Ni ukuri Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Noneho birangije abantu bakoze ubukwe bwanjye, inama z'ubukwe abapasiteri bazitabiriyemo, umva ibintu bigenze neza. Nshimira umugabo wemeye ko nsabirwa iwe, Imana imuha umugisha. Salomo, Imana iguha umugisha. Yari umuntu ushinzwe amategeko mu itorero ryacu, ariko ubu ntabwo akiriyo bitewe n'ahandi hantu yimukiye, ariko yarashinzwe amategeko nyine. Niwe munyamategeko twari dufite w'itorero ryacu. Aravuga ati rero nta mpamvu y'uko umwana w'Imana yasabirwa ahandi hantu atari mu rugo, ko babifuzaga ko bankodeshereza ahandi hantu. Bavuga ati oya, batutse Imana yawe. Imana rigomba kukubera se, kakubera nyoko, nk'uko babivuze. Imana irita yimanukira iri live. Nsabirwa mu rugo rwiza Brazil. Yeye. Rufite ubusitani bwiza. Nshimira abana bose twiganye Kabuga High School. Imana ibaha umugisha bambaye inyuma Brazil. Umwe yarabimenye ibintu byambayeho, abakoze groupe y'abandi bana. Abo bana nibo batanze ibyo kunywa byose byo muri dot. Batanga n'ibyo kunywa byo mu rusengero. Urumva abandi batanga keke ibiki byose. Reka nkubwize ukuri, umugabo wanjye arabizi, nubwo famiye yanjye yo mu maraso itaje, ariko famiye yo mu ijuru yarahabaye. Natashye nk'umuntu ko kuwakoreye Imana. Natahanye ibirongoranwa byuzuye, ntahana ibi byo kurya byuzuye, ntahana nido zirenze eshatu. Nukuri ko Imana yarabikoze ku buryo abantu bazaga n'iwanjye rwose bakarya, ngajya nkampamagara n'abavugabutumwa bakiri mu butayu, habari nimuzi igini ryapfuye tukarya inyama, tubabwiye ko ngo n'inyama n'ifiriti tukirira. Noneho ubukwe bugenze neza, Imana indinze gusariramo. Imana irahabaye, ikoresheje abantu bankoreye ubukwe. Reka mbabwire bantu b'Imana, nimukunda abantu. Kuvuga ngo abantu ni babi, ngo bakire si abantu. Mbese abakene ni bo bantu? Ego, abakene nabo ni abantu, ariko n'abakire ni abantu. Kuko nimba hari umuntu wagukomerekeje, ntabwo bivuze ko abantu bose ari babi. Nanubwo Imana turi kuvuga Brazil, ubu ndi kuvuga ngo ndashima Imana yuko ingiriye. Nese ubu Imana niri kunshyira kuri Zaburi nshya cyangwa ni Brazil yohereje abanshyize hano ku itangazamakuru? Mujye mumbabarira. Nubwo wahuye n'abantu babi, ntabwo abantu bose bapfuye, haracyari abantu beza. Haracyari abantu beza, kandi Imana yaravuze ngo ni nanjye uzakomora. Nk'uko yakoresheje abantu bagukomeretsa, izazana n'abantu bagire gute bakomore. Ndashima Imana rero ko yazanye abantu bakanyomora. Nuko abantu baraza bamba hafi, ubukwe burataha, bigenda neza. Famiye ziba ziranyanze Brazil, na n'ubu ngubu famiye zaranyanze. Noneho nkabwiye ko mama wanjye yapfuye ejo bundi muri corona, ariko ndashima Imana nakomeje gusenga. Imana yari yarahaye mama wanjye isezerano, irambwira ngo azabona ubugingo. Yazi umuntu uzabona ubugingo wampe mukiye gutya, ubu uyu muntu azabona ubugingo. Ariko reka nkubwire, Imana irindi ijambo. Mama wanjye yapfuye ansabye imbabazi, mubabariye uti byagenze gute. Natinze gushaka, nako natinze kubyara. Mbwira abantu, nta kintu na kimwe Imana ikora idafite impamvu. Yarambwiye nagiye gusenga, nzi ko njye numvaga nifuza ko nkunda abana, numvaga nshaka ko iryo joro ahubwo indiri burare yinjiye. Imana iravuga ati oya, nzarinda ubuhamya bwawe bitewe n'ubuhamya wanyuzemo, abantu batazanagira ngo wagiye utwite. No. Irangije ubwo nkigerayo kwezi kwa mbere, ndategereje kwezi kwa kabiri, kwezi kwa gatatu, ntangira kugira ubwo mugabo atari ko ufite ubuhebwo. None abantu bakambwira ngo yengo ushatse iriya ndaya ngo ubusubire uzayishobora, kandi sha abantu bo mu nzu y'Imana, shamureke kudukomeretsa. Abantu bo mu nzu y'Imana, nimwongere mugire rwa rukundo rwari muri Kristo Yesu. Ugasanga umuntu watanze ubuhamya, uri kumufasha mu rusengero ngo ni mu Kristo mwene data, niwe uguteye igikomere. Uri igikomere cyo hanze, ntago kibabaza nk'igikomere cy'umuvandimwe cyo mu nzu y'Imana. Kirababaza Brazil. Nahuye n'ibyo bikomere
bagahamagara umugabo wanjye ngo waruzi n'ikindi ngo matrice rega yayikuyemo ngo ubuse ngo wumva yaba yarakoze buriya buraya bwose ngo hanyuma ngo akaba agifite matrice ngo ntago matrice ngo ubwose ni gute ngo atanatwaye inda ngo ubwo wabona ari n'ingumba ngo matrice yavuyemo ngo umura waranyereye kagira ngo bagiye kunkuramo turi kumwe kagira ngo nigeze mbivuga mu buhamya rwose natanze ko bankuyemo matrice imana ishimwe wenda bari no kuyinkuramo muri icyo gihe kuko nababwiye ko ntajyaga nikingira ni imana yambaye hafi kugira ngo nzagarara ntafite ikizinga na kimwe imana irangije intumaho umukozi w'imana wundi w'umuvugabutumwa mwiza yabaye umupasiteri n'umuvugabutumwa mwiza n'umuhanuzi mwiza mwiza cyane bamwita nawe yari umusilamu afite n'ubuhamya bwiza cyane arangije ubwo bamwita pasi mba ndagiye ndamwegere ndambwiye pasi n'ukuri nari maze kurenza amezi atandatu ndambwiye ndashaka umwana dore ibikomere byabaye byinshi dore barirwa babwira umugabo wanjye ko nakuyemo matrice barirwa babwira umushumba ibintu byinshi ndashaka umwana umva umugabo wanjye namuhozaga ku nkeke namubwira umva mbabarira ndashaka umwana nuko nguko namwe murabizi abantu bakuru noneho ubwo birangije umugabo ariko we nta n'ikibazo yari afite rwose ati si ubundi ko tukiri kwiyubaka dore ndi gushakisha proje n'ibiki byose ariko hagati aho mbabwira ishuri nanone nongeye kwinjiramo tukimara kugera mu rugo umugabo wanjye nababwiye ko yari afite akazi keza nta kibazo ahembwa natashye na neza haciyeho amezi atatu Brezi akazi gahita gahagarara karahagarara turya bya bintu byose natahanye birashira amezi y'inzu twakodesheje nayo ararangira mbese umva guhera aho ngaho niho akazi ke katangiye guhita gashira n'ubu ngubu niyo ngize amahirwe n'ibiraga hari n'ubu namusize yiyicariye nta kazi urumva ariko imana itubeshejeho birangije urumva umugabo wanjye nta kazi nta ki umuntu watahiye mu nzu nziza utangiye kujya mu tuzu turi aho ngaho barokora ati eyi yari yabitiye ati yari yabitiye umwana wese barokore mureke dukizwe buriya Brezil uzasanga abantu bose buriya uzajya mu nzu y'imana bakubwira ngo abarokore bakomeretse ni bangahe usange twese turamanitse kandi muri abo bose bamanitse bavuga ko bakomeretse harimo n'abakomerekeje abandi ese ubundi ko twese tuvuga ko twakomeretse ninde wadukomerekeje ndi kukubaza kuri kamera ngo mwarakomerekezanyije Brezil ninde wadukomerekeje ngo mwarakomerekezanyije twarakomerekezanyije ahubwo noneho ikintu mbasaba mureke duce bugufi dusabane twese imbabazi dusabane imbabazi nta juru ry'abangana rihari nta juru ry'abanyamoko rihari nta juru ry'abanyeshyari rihari niba uzi kugira ishyari nta juru ufite noneho birangije ako kanya ubwo ngiye gusengana n'uwo mukozi w'imana turi mu butayu hejuru ku musozi imana ihita ivuga ati humura mwana wanjye ubu nonahira ijoro ndemye umwana mwiza w'umuhungu Brezil ndaza kuza kumukwereka si ukwirata nagiye no kumubyara ko namubyariye Kacyiru ngirirwa amahirwe mubyazwa n'umuzungu nakubwiye ko umugabo wanjye ari inzobe umwana wanjye yavutse ari inzobe ikabije noneho adafite umusatsi kubera ngo abana b'abazungu bavuka nta musatsi noneho ni igikundiro nyine cyo kugira ngo imana igire ibintu bimwe na bimwe yica kwa muganga nanagirirwa amahirwe mbyazwa n'umuzungu umuzungu amubonye agira ngo mbese umugabo wanjye nawe ni umuzungu ahita akunda uwo mwana noneho kujya kumukunda naho nagiye kubyara ngiye kubyara urumva uwo mwana nyine imana ihita imbwira ngo impaye umwana mwiza w'umuhungu irongera usubiramo amazina nise umwana wanjye waranabimbajije ndangije mba ndatashye mbwira umugabo wanjye ni bya bintu byakunze imana yatubwiye ko tugiye kubona umwana w'umuhungu aracyariho abahanuzi bazima bantu b'imana mwe guciraho abantu iteka ngo abantu bose b'abahanuzi b'ibinyoma ngo ari bavuga butumwa babaye bose babi oya harimo abantu bakivuga ubutumwa bwiza bwa kirisito baracyahari baracyahari haracyari ibihumbi 2700 bitari byapfukamira bayari kandi n'abapfukamiye bayari turi kubingingira imana ntabwo turi kubasunikirayo turi kubingingira imana kugira ngo nabo bongere bagaruke hanyuma ubwo ngubwo iyo nda nyine urumva nyitwitiye muri krize mana we iteye ubwoba mana we ndayitwise abarozi nabo barayihumurirwa koko perezida uzi ko no mu nzu y'imana habamo abarozi
Ego ko Yesu. Bari banyishe. No kuwa kabiri naho bari banyishe ku mwana wanje wa kabiri. Bari banyishe da. Bari banyishe ariko reka nkubwire ntago warwanya Imana nubwo hari umuntu yaza agafungira hanga akakwicira hanga Imana itegura undi muryango ikagutabara. Umva abantu barandoga barandoga ariko uko bandoga Imana ikajya yohereza antibare yayo ikohereza umukozi w'Imana ikavuga ati uyu muntu bamuroze gutya na gutya musengere gutya na gutya nkabyara bigakunda. Noneho urabize ako bantu b'abadamu barabizi ko iyo umuntu agiye kubyara inda isa nk'imanuka hasi ntago izamuka wenda urabizi ntago warabyaye inda iramanuka ntago izamuka mu gituza ngende nuko negerezaga mesi yo kubyara aho kugira ngo inda imanuke yarazamukaga umva ngiye guhera umwuka ntago nge ndi kwiyemera ngo nishyire mu bintu bya birebire cyane ngo nagiye mu bimavurira ahenze ko akazi kanjye umugabo yari afite kari kuba gafite ramapena ari kubyarira n'ahantu heza abyariye Kacyiru nakurikiraniwe muri mituelle de sante hano hirya kwa nyiranuma barabizi n'abaganga wenda bamwe na bamwe kwa nyiranuma barabizi noneho muri uko kundoga barandoze koru yanjye noneho nkajya ngira no kuruka niki nkaruka nkagira kuruka cyane bakanyoherereza n'amahembe yo bakoherereje ihembe urabizi nkabura ukuntu mpumeka bansengera nkaruka biza kuba ngombwa yuko noneho no mu butayu bwo kwicwa n'inzara kubera ko umugabo wanjye nta kazi yari afite Imana ntago ari nziza Brazil Imana ntago ari nziza ariko turi kuyisohokamo mu izina rya Yesu noneho urumva umugore utwite arakana ararikira umva nishakira ka brusete kokeje nkakabura kandi umugabo wanjye ntayo afite nanjye ivuga butumwa sindishoboye ndi hafi kubyara ndagenda ndakubitika Brazil nicwa n'inzara ntwite nkajya nduka ubusa noneho muri uko kuruka ubusa koru yanjye irafunguka urabizi noneho koru ifungutse kandi ndatwite Brazil amazi akajya asohoka ya mazi abafasha umwana barabizi kwa nyiranuma barabizi Brezi siko najyaga njya gusenga nkajya no kubwiriza abantu ntwite nkajya mbyina cyane ari n'igihe najyaga mbyina kuko ngiye baranze no kwitorero ikintu banzeho ni ukubyinira Imana umushumba akajya mbwira atari kuse ubwo ntuzagwa ngo ntuzagwa kuko utwite gutyo kandi nabyinaga gutyo nambaye kotetsi y'abadamu kubera ariya mazi ari kumanuka yakora nagiye no kwa muganga kwa nyiranuma baravuga ati inda yawe kuko ikoro yanjye yafungutse y'umwana yafungutse mfite amezi atandatu barambwira ati uyu mwana ntago uzamubyara byaba byiza rero tumukuyemo kuko n'ubundi amazi ari gusohoka ariko reka nkubwire aho imbaraga z'abaganga zanze hari imbaraga z'Imana umwana wanjye ni muzima ni muzima nkajya ngenda gutya ndavuga nti rero njye ntago nakora icyaha cyo gukuramo inda ariko Imana nibishima ikabona ko kuwo mwana agomba kuvamo kandi njye yarampaye isezerano ko nzakikira umwana w'umuhungu ikaba yaranamvuzeho mu buhamya natanze bwa mbere murabizi nababwira ku mwana wanjye w'imfura amasezerano Imana yamuhaye ndavuga nti iyo mana ni injajwa ni oya ntago ngiye ndi bumukuremo Imana nibishaka yambwiye ko urubuto rwa mbere kandi uru ni rwo rwa mbere nta yindi nakuyemo nzi neza ko Imana izamurinda Breze Imana yaramurinze nkajya ngenda nigengeseye nkajya nambara pampa nkaza mu nzu y'Imana ari ubwo buzima mbayemo nkagenda kwa muganga n'ubwo njyanye umwana wanjye kwa nyiranuma baravuga ati cyakora Imana igira amaboko noneho mbayeho muri ubwo buzima amezi icyenda aragera ariko banyoherereza amahembe ariko bansengera inda yanjye noneho ngiye kubyara ndenza narengeje ukwezi n'igice mbona amatariki bampaye muri ekografi kwa nyiranuma mbona narayarengeje ndaje ndavuga nireka nigire inama njye kwa muganga kuri Kacyiru ngezeyo ngo nanone nari ndengejeho andi mezi abiri ngezeyo kwa muganga baravuga ati wararengeranyije cyane none rero tugomba gukora icyo tugomba gukora Imana ariko njya kwa muganga ibintu byose navuye ngo njye nkora mbajije Imana Imana irambwira ngo humura mwana wanjye nzabana nawe kandi nzaguha umuganga ndashima Imana ko ahantu hose ngeze Imana nsanga yahatambitse umuntu yego haleluya amen noneho ndangije ubwo ngubwo ngera kwa muganga ngeze kwa muganga masanga umuganga mwiza w'umunyamurenge yego yaranyitegereje mbarageze ngo nanjye nduwi murenge arankunze koko ararebye ubwo ngiye munuza muri ya sare abantu babyeyi murabizi hantu bajya kugukorera tushe kugira ngo barebe bagasanga nyine n'ubundi ndi kuri kabiri nta kintu na kimwe bako bari bamaze kuntera ka gashinge kongera ibisi bakampaye njya kuri kabiri
kandi buryo umuntu abyara ageze ku 9 ku 10 njya kuri 2 banyije barambiye ati rero ku munsi wose wari wageze nirirwa nyine nkumeza ninjira muri yo sare bankorera tushe bakabona n'undi ndi kuri 2 aganga barambiye ati rero witahire witahire uzagaruke wenda nyuma y'iminsi 3 tuzarebe ndavuga ni mugabo wanjye ati noneho twitare kuko n'umugabo ucisha make ndamubwira ni umugabo wanjye njyewe nsinga amavarisi ntahe abandi bari gusohokana abana njyewe nsubireyo ni ntago nshobora gusubirayo ni Imana yambwiye nireba inda yanjye yarengeje igihe kingana gutya ni ntago bishoboka kandi ubwo ngubwo no guhumeka byari byanze mama Nicole urabizi wari wamperekeje Imana iguha umugisha noneho birangije niho cyakindi nakubwiye ngo Imana ishobora kukunyuza mu mubabaro kugira ngo isoze rya sezerano kugira ngo mama wanjye atazarimbuka noneho ubwo ngubwo tubayeho ngaho inda birakomeje biranga umunyamurenge aravuza ati uyu muntu mitangenda njya mu ntuza ye muri ofisi ye ko yari ambwiye anyerekana agize ndamubwira ngo barambwiye ngo ntahe aravuga ati nta soni umuntu ukubwiye ngo utahe ninde umuganga uri kukubwira ngo utahe ninde guma aha ngaha aragendana n'abatonganya n'abaganga batonganyije ngo ubwo rero naguma aho ngaho ngo ubwo azategereza igihe abyara nanjye ndavuga n'uwiteka upfa ko wampaye umuganga umwe n'ibisi nubwo nari mazemo iminsi ibiri ubwo ngubwo sinzi umuntu wamenye amakuru yuko wabwiye mama amubwira yuko ngiye kubyara umubyeyi yawe ari umubyeyi buryo ko yakugira kose cyane cyane w'umumama aravuga ati se umwana wanjye mukadushyira inyuma noneho ariko nibyo ntago ari bose Brezil ntago ari bose nibyo cyane cyane n'umugabo wanjye akunda abana kunandusha noneho ubwo ngubwo mu gihe ndi muri ayo ngasinzi umuntu ahamagaye mama mama arambwiye ati mama nimba yariga akavuga ati se muntu yakoze ubukwe sinabutaha umwana inda imubaye iminsi ibiri ubu ngubu ntibabara namunaze ntibabara namuhamanyije sinzi ikintu cyamuteruye ariko niyamana kugira ngo azapfe ameze neza akiranutse umutima uramurya abavuye inyamata abaraje arahamagaye turi hehe ndi Kacyiru abaraje ateze moto aza yirukanka asanga kwa muganga ahageze anyitegereje arambwira ati mwana wanjye barakurangije pe tireba inda yawe ahandire kandi koko inda yari iri mu gatuza ntabasha guhumeka arambwira ati ngushakire imiti ndavuga ni reka nta mpane ebyiri Imana njye gushaka imiti Imana ihita indekura ni hoya Imana ishimwe na mama Nicole Imana imuha umugisha yabujije yarambwiye ati umva mama wawe ndikumva ari gushaka ibintu byo kuguha imiti kandi turi abana b'Imana reka turindire Imana izabikora mama wanjye ati kuzanira imiti ni hoya nta miti nshaka mama Nicole arambuza arambwiye ati nana yizana ndayijugunya n'ubundi yaragutaye n'inge nyoko nago ndi bubyemera nanjye ndavuga ni ntayo ndi bufate ikiba kibe ariko ntegereje Imana iyo minsi rero yarakomeje iricuma indira komeza irarya ndababara naho Imana iri kugira ngo impagahe nganire n'umubyeyi wanjye dusabane imbabazi uko ndi kuzenguruka igise kiri kundya ndi gutaka ni mama yose naratekerezaga ko yigeza nambwira nabi niki nambwiye mama mfatira aha ngaha ibiki n'ibiki mama akaba aranzengurukije barabizi abantu bagiye kubyara dukora amasiporo menshi turi kuzenguruka hanyuma uko ndi kuzenguruka mu wanjye angenzeho akajya mfata mu mugongo ubwo umugabo wanjye araho ngaho yumiwe kuntu bamututse bageze bate yego mama wanjye yumiwe ari kureba nk'agafilime wumva umuntu wagututse umuntu wakamubona none ari gutanga keya noneho mama nawe agize isoni ngo turi kuzenguruka arangije arambwiye ati noneho mama Nicole nagufate mama Nicole nyine arakomeza aranzengurutsa turi kugenda nyine kugira ngo ndebe ko ibise byaza ishyuhe aragenda yigira umugabo wanjye aravuga ati rwose twarahemutse mutubabarire asaba umugabo wanjye imbabazi umugabo wanjye n'umuntu woroheje mu mutima aravuga ati rwose turakubabariye mama arangije uko twazengurukaga aravuga ati mwana wanjye n'ubundi ntibakabaye baranaguhumanyije nkuba hafi none mbabarira ati mbabarira nakoze amakosa ati mbabarira kandi aya makosa ndifuza kuyakosora ndavuga ni Imana ishimwe umvuze ko namaze kubabarira mama wanjye hadaciyeho amasaha angahe hadaciyeho n'amasaha atatu mpita njya kubyara cyuhagaza ntibigeze bambaga nabyaye neza Imana ikomeza impereza wa muganga noneho njya kubyara rero abaganga kuko bageze aho wa muganga nababwiye wanyikundiye abarangiye njyanye mu rwererero kandi igihe cyanjye kitari cyagera ngo nari ngeze kuri 4 kubera utwo tunini bampaye baravuga bati kubera ko unananiwe wigire hariya mu rwererero naho ni igikundira Imana yari yanshyize banshyira ahantu gutya mu gashambure kegeranye kariri jansi kuko babonaga kesi yanjye itumvikana
noneho ngezaho byaje gusimbuka aho ngaho nkajya njya kuri kabiri no bigahita bisimbuka nkajya ku munani nkaho ngiye kubyara inda yahiye kongera ako kanyi kongera igahita imanuka bikongera bikajya kuri kabiri no abaganga birabaye baravuga se uyu muntu bimeze bite nibwo bahise bankira kuki muri urgence aho ngaho kurwerera abantu bari kakiru barahazi harakumba kaba kegereye abaganga none abaganga rero bigira mu biparu nkajya mbabwira nti n'ukuri ndapfuye naho umwana yaje kubera ya kesi bamenyereye umuganga yajya kundeba ari wa mudayimoni urwanya isezerano umuganga yajya kundeba agahita ambwira ati oya ati kesi y'uwo mudamu turayizi atari kujya kuri kabiri agahita ajya ku munani akongera akamanuka nshya abaganga barandangarana abaganga barandangarana bajya kubyarira Kacyiru barabizi n'ahantu haba isuku nyinshi nyinshi cyane kwa kundi isuha imeneka bo ntago bahita bakubwira ngo ukuremo pampa ukuremo pampa ari ukugiye gusunika umwana neza noneho ubwo isuha yamenetse isuha imaze kumeneka umwana atangiye kuza ndi kwikarira ndi kuri cya gise cya nyuma ndi kuvuza induru ntabyo nzi nibwo bwa mbere nari ngiye kubyara ariko ubu ngubu wenda bwo narabimenye ndasunitse cya gise cya nyuma nambaye pampa umwana atangiye kuza ntangiye kumwicira mu matako ndi guhamagara abaganga nti ndumva nshaka kujya kuri toilette ngere nzi kujya kuri toilette noneho ndangije mbwira abaganga mwamba bare mukaza mukamfasha ariko ndashima Imana ko ari Imana irinda ijambo ako kanya abaganga sha byari bibereye mu mastire ngo ibyo bari butekera abagabo babo ngo twenda twaje turi kuri time mwabaganga mwe munyumva n'ukuri turabakunda cyane mutugarurira ubuzima ariko n'ukuri mugerageze ntago ari mwese ariko abakora amakosa mugerageze muyakosore kuko nari ngiye kubura umwana noneho ndangije ako kanya ubwo hahise haza umusore umwe w'umustajeri wari uri gukora stage aho Kacyiru w'umusore mani muhe umugisha mwinshi buri muntu ari kugise uvuga amagambo menshi navuze ukuntu nzamwubakira etaje mvuga ukuntu nzamuha inka ariko pe ntabwo mbifite n'imibare nzawushaka kubera ukuntu nari mbabaye uwemera ibintu byinshi ubwo umuganga araza nyine urumva igise cyamfashe ndi hasi nanirwa iyo cyagise cyanyuma binananira kujya ku gitanda ndakomeza mba hasi nsunikira umwana hasi mfukamye gutya naho n'umwana uri kuza noneho yatangiriwe na pampa bamumagaye umusore ariko burya nubwo igise cyose cyamfataga nari ndi gusengera abantu muri sare igise kikamfata mwami Yesu girira neza abantu noneho igise cyanyuma kimfashe noneho ndabona muganga we noneho byanze kandi ubwo bari banzi bazi ko ndi murokore umuntu wese uri gutaka atari ko nimwumva umurokore muze mumusanga nkajya aho ngaho muri sare ngasengera abantu ndikunda ariko noneho icyanyuma byarananiye nkajya mvuga ngo mwami Yesu we ndapfuye we nuko nguko noneho mbonye umuganga w'umusore w'umustajeri ndamuhamagara gutya araza disi umusore amaze kuza ndamubwira ni muganga mwiza wambabariye ukandebera ko ngiye gupfa ndapfuye dore n'ukuri sinzi ikintu cyahagamye nimba ari ukujya kuri toilette nimba byanze bimeze bita tise bimeze bita tise abaganga ntibakurebe ntibanze kundebera umuganga ahita arambwira ngo noneho aranterura gutya ahamagara n'undi mumama umwe wari urwaje undi muntu banshyira ku gitanda ko sinari kubasha kwihagurutsa kurumva n'igise cya nyuma kiza n'umwana akimara gukuramo pampa gutya asanga umwana umutwe wasohotse yahise arakara ahita atuka abaganga bari bari aho ngaho bahita basa nk'abagize ubwoba aravuga ati nubwo ndi gukora stage niyo mpamvu uvuze ngo bose ntabwo ari babi ati nubwo ndi gukora stage ndabizi ko mushobora kumpa amanota mabi ariko ndabarega uyu mwana naramuka apfuye muramwamugiriyeho uburangare umudogiteri mukuru yamuzanye amushyira muri urgence bivuga ngo yamushyize muri urgence kuko yari afite kesi ikomeye mwari kuba mwamwitayeho none umwana yabaye muri pampa asohora umutwe yabuze ukuntu asa dore umubyeyi yari agiye kumwicira mu matako Brezi bahise banyirukankana uwo musitajeri yahise asimbuka ahita agenda ajya kubwira umuganga umwe wari uhari nabonaga ari umuzungu abaraje arabatonganyije mu gifaransa naramwumvaga arabatonganyije umuganga baje kumubyaza ahita avuga ati mwigireyo mwana niwe kumubyaza kare ndaje mwibyarize naho umwana wanjye yananiwe bahita banjyana ku gatanda bahita banyongera nyine kugira ngo mbyare umwana baramukurura baramuzana Brezi umwana wanjye yamaze iminota itanu atararira
bakamukubita bakamucurika umwana yanze kurira naho ni kwa kuntu natinze umwana yananiwe ndangije ndavuga numva rero mbabwire mwabaganga mwe nimunyikira umwana umugabo wanjye ubundi muramuzi ngiye ndikwivugira uwo mwijuru n'umugabo wanjye numva arakomeye arabafunga murapfuye murarangiye umwana wanjye rero ibyiza mumuvura kiri kuko umugabo wanjye arabica arangije koko aravuga ati bandebye koko ni kwa kundi yasura nago wandeba ngo umenye ko ndi umuntu uri aho ngaho reka Imana yacu iraduhisha tukajye tunitanze bandeba n'ukuntu usa n'ukuntu umeze ati uyu mudamu avuye muri cya gipangu bakuraho kamera gutya akajya areba gutya akabakareba akavuga ati uyu ntago mushaka ko yinjira uyu niyinjira bagira ubwoba koko bagira ngo umugabo wanjye wenda n'umusirikare ukomeye ni umuntu watara abaganga barahungabanye umuzungu yababaye nawe noneho umuzungu akagira ngo nawe ni umuzungu mugenzi we twabyaye ko nabyaye akana kakira akazungu cyane baragakubise bakazana imashini baragashyushya ajya mbona bari kugashyushya bari kundoda hasi naho banyongere sinanabirebaga narebaga umwana wanjye noneho umuganga aravuga ati mbega ukuntu akana ari keza we ati mana utubabare aka kana ntigapfe noneho bamaze kugashyushya ngirirwa amahirwe karize gake ngo gahita karekera aho nanone bahita bakirukankana muri kuveza ariko umwana wanjye ndaza kuza kumukwereka barambwira ati ariko se uyu mwana ntago ari uyu mwana ni uwawe ko abantu benshi akunda kuvuga ngo mfite umwana nyine usa na excellence ni gatoya karananutse gafite izuru rirambereye uyu mwana ni uwawe turi kuzi ko uyu mwana umutwaye ukamushyira ku gipangu cya ahantu hari bahita bamuvuga ko ari uwe reka urumva Imana ibimpaye igikundiro wa muzungu arankurikiranye arakomeje aramureba nyine muri kuveza aho yari ari barangije umuzungu ahita avuga ati rero umubyeyi nanjye ubwo ngubwo nanakoresheje imbaraga nyinshi ahita agenda ajya kumugurira amata barakomeje nyine bamuherereje amata n'ayo mata sinayo naguze ni umuzungu wayamuguriye urumva umuzungu ahita amushyira ku mata barakomeje aramukurikirana icyumweru kimwe nari ntashye Imana ingirira neza ndataha nuko nguko mama wanjye nawe yatansabye imbabazi ubwo ngubwo ariko mama wanjye ajya gupfa muri corona niko nababwiye yararwaye nyine muri ya crise agira crise ya asima bagira ngo ni corona kuko na corona yayicaga kuri nka asima baramurangarana ariko ari hafi gupfa muri iyo minsi kuko yarwayeho nk'iminsi itatu yarampamagaye arambwira ngo mwana wanjye ariho nsoreje arambwira ati mwana wanjye ati ikintu kimbabaje ati nuko ntashye ibibazo wagiranye na famiye ntabikemuye atari ko Imana wasenze naje gusanga ari ukuri ndabizi neza yuko Imana izabikemura imiryango ikongereka kugarukira nubwo ngiye ntabirangije ariko Imana izabirangiza ndamubwira ni hoya nta kibazo n'ukuri uzakira najye gusengera hano abantu bakambwira ngo Imana iramukijije ngiye nkagira ngo ni kumukiza gataha none kumukiza kurimbuka mama wanjye yari yarabaswe n'ikintu kijyanye n'amoko nababwiye ukuntu nyine byagenze muri jenoside yagiraga amoko mama wanjye yajyaga atera intambwe yari amaze igihe yaranavuye no mu itorero atagisenga kubera ikintu cy'amoko ariko ajya kubireka yaravuze ati n'ubundi aho kugira ngo Imana izanyice nta kundi mama yarazindukaga mu rusengero kwa DPR akazinduka akajya hafi y'umuryango urumva Brezil noneho yagera hafi y'umuryango abantu bakagira ngo ni ishyaka ryo kuzinduka mu nzu y'Imana naho agiye kubara akaba yari afite agakayi na bibiliya na big noneho umuntu yakwinjira akandika rimwe umutasi akinjira akandika rimwe ariko kuko yari yarabaswe gutya noneho akaza gukora igiteranyo akareba akavuga ati ati mana we hateranye abatutsi batanu ati hateranye abahutu icumi ati reka n'ukuntu batwisha n'ukuntu batugiriye nabi bigeze aho ngaho maravuga ati si ubuntu ndakorera Imana ko kubiri nijoro ayibwiriza ubwe kuva mu bintu byo gusenga aravuga ati reka niyicarire n'ubundi ndajya gusenga yarafashwaga ari uko ari umututsi wigishije yabaga ari umuhutu ntabwo yafashwaga bari bamuzi urumva no ku kigega yigeze gukora sikandari imwe inazwi no kuri farije bazanye ifundwa imwe nyinije nka kwa kundi nyine baza gusaba imbabazi yaramuje inama yose aramukubita inama arayisanzira ya gacaca bari bamuzi aravuga ati nta soni mwamuje kudushinyagurira muza twishima hejuru mutasabye imbabazi by'ukuri ariko ikintu cyanyemeje ko mu mwanjye yagiye mu ijuru yego
harimo abantu benshi ari yarafungishije muri genocide bari muri gereza ajya gupfa muri iyo minsi itatu yanditse urwandiko aravuga ngo runaka na runaka na runaka na runaka ndabababariye mugende mubakure muri gereza ndabababariye n'Imana yo mwijuru nayo imbabarire asaba abana bamwe b'imfubyi nakubwiye ko hari abantu bamwe twabanaga mu rugo bo muri famiye zo kwa mama abana bamwe yagiye arera bamwe bakamutera ibikomere bakagenda batamusezeye bantu b'Imana reka mbabwire aho kugira ngo umenye ikintu kibi umuntu umwe yagukoreye Brazil ubushobora kongorera ibintu 10 byiza ngiyewe kararisa ariko wankorera ikintu kimwe kibi kwahita mbona Brazil ni umugome ni mubi ndetse najye njya no handi hantu nkavuga urafungana na Brazil n'ukuntu ari umugome kubera ikintu kimwe kibi wankore kandi hari ibintu 10 byiza wangiriye mama rero nawe harabandi bana nyine nabo yari yarananiwe kubabara nabo arabandikira basaba imbabazi no mu midugudu asaba imbabazi n'ikimenyimenye kuko yapfuye urumva muri ya corona mbisi ntago namubaye hafi yarampamagaye arambwiye ati wanza ari umwuzukuru wanjye nkamusezera ko yapfuye ngifite akana kamwe yego arangije ndambwiye nisurana nanyura he nireka corona ibanze igabanye intuza nzakuzanira umwana aravuga ati oya uzamuzana narapfuye ariko ntacyo naramubonye kwa muganga Imana ishimwe arangije ubwo ngubwo rero mama wanjye abantu bamaye uhamya bwa nyuma ngo iryo joro ngo yari yakize baganga banatekereje no kugira gute kumusezera buriye rero indwara ya asima ushobora gufatwa none aho ufite agakrize wakwipompa ko kanyu ukigifite ya pompe ugahita uba muzima ku buryo ushobora kuza tugahita dukora n'ikiganiro nkahimbaza kandi mu masegonda make nari ngiye gupfa nuko nguko rero buri burwayi bwa sima bwica butunguranye noneho rero iryo joro mama yari yaraye rwose yaganiriza abantu ngo noneho umurwaza umwe ari wamuzaniye ibyo kurya n'amata kuko mama wanjye yakundaga amata mama aravuga ngo hoya ngo nta mata nshaka ngo ndashaka gupfa nta kintu kiri mu nda yanjye ngo ntazagora abantu ngo kuko njyewe ngo nditaye ngo ndi kubona marayika ari kuza kumvara ngo sinshaka yuko bazamfunya bya bindi bashyiramo ibinanga mu mapampa umuntu agenda ati bipfa itabapfu ati oya ati ibyo ntago mbishaka ati ndashaka kuzapfa nk'imfura arumva mama wanjye iryo joro ntiyariye nyine yapfuye ku munsi wa gatatu wa gatatu waho ngo iryo joro yarayanze kurya bukeye bwaho yapfuye muri iryo joro ariko yapfuye ameze neza yasabye abantu imbabazi yateye abantu ibiparu yabyutse yagiye kwiyoza ngo bwari buke bari bumusezerere ahita afatwa n'akantu gatoya ka krize umuganga murangara naho gatoya ngo hari undi muntu yari agiye gufasha agiye kugaruka asanga mu wanjye ibyarangiye ngo ariko abantu bari hafi ntabwo ngo yigeze asamba ntabwo yigeze asamba yafashe ishuka ngo asezera umuntu wari uri ku ruhande rwe ngo aramubwira ngo ngiyewe ndatashye ngo ngiye ndatashye ngo ndi kubona ngo abantu beza ngo bambaye ibintu by'umweru ngo baje ngo kuntwara ngo rero ndatashye ngo muzambwirire abana banjye ngo uko mbakunda arangije afata ishuka ariyorosa ubwe kwa kundi ngo abantu ngo batere amaguru ngo bagire bateye yariyoroshe umuganga aravuga ati se Valentina ko yari ari guhumekera hejuru ngiye kuzana intuza ipompe bigenze bite bigenze bite ahise sinzira yisa afatwa na gatotsi muganga we yaje yibaza ibintu bibaye ahageze nyine hashituye gutya basanga umuntu nyine yapfuye bazana cya cyuma nyine gishitura umutima basanga n'ubundi byarangiye baduhereza amakuru ya nyuma nyine gutyo ngiye ubu ngubu ndahangaha sinzi uko bahembwa ntabwo njya mbyara ngo baraje kumpe bamembe se ko banyanze na n'ubu ngubu ntabwo famiye ziragaruka ariko famiye zo mu nzu y'Imana zo zirahari ababyeyi banjye bo mu by'umwuka baraza bakansura inshuti n'abavandimwe mu famiye yanjye ntizaho ntuye niza abana mfite noneho njya gushyingura mama byabaye agatangaza banga ko njya no kumushyingura ariko Imana irahaba ndagenda ndababwira numva njyewe nje mu zina ry'uko ndi imfura ya mama kandi yapfuye ibibazo byose twarabirangizanyije bampaye n'amasaha sinareba umuntu ugiye gushyingura wabagahita ata nta kubera yuko nibanshaka no kujya gushyingura nyine ngo urumva nahageze kuri icyo ngicyo papa wanjye na n'ubu ngo yarankarabye ngo nta munani azampa ngo yaranciye abavandimwe nabo abasaza banjye barandakariye ngo nababujije amahirwe yo kujya muri Amerika ariko nzi neza yuko Uwiteka nabishima azabacira izindi nzira bitanyuze muri ubwo buryo ubwo bari kugendamo ngayo nguko buhamya bwanjye Yesu aba mu amashuri y'Imana ntabwo byoroshye
mashuri y'Imana ntago byoroshye, ariko iyo uzavamo umuntu udasanzwe mu bwami bw'Imana, Imana irakwigisha nyine ugafata ugakomeza. Nta bintu byinshi nibuze kukubaza kuko byose birumvikana. Ahubwo uyu munsi wa none iyo ugendana ibyo bikomere ukigishiza kuri ibyo bikomere, aho ntago byaba bigucumuza bikaba bituma wenda utabasha kubana n'Imana neza. Ubwo ndavuga ibikomere cyane cyane byo mu muryango. Urakoze. Ntago bigomba kuncumuza. Ego umuntu hari igihe agera nk'umuntu agacika intege, ariko umuntu w'Imana ntago Imana igimuretwa. Ntago umuntu w'Imana Imana igimureka. Niyo mpamvu bibiri tubwira ngo nimwivumira amazi azabatunga mu gihe cyo kugotwa. Umuntu uri kunyumva nawe, niyo mpamvu natangiye mbabwira ngo niwumva hari igihe umwuka w'Imana agupanze ukumva urashaka gusenga, jya usenga nubwo utazi icyo ugiye gusengera, imbere aho ayo masengesho azagufasha. Rero nzi neza yuko hari ibyiringiro, kandi iyi nzira tunyuramo ni inzira ifunganye, ariko hamwe na byose Bibiliya iravuga ngo umukiranutsi ngo anyura mu bintu byinshi, ngo ariko Uwiteka amurinda muri byose. Uwiteka rero agenda turinda muri byose, ntago mvuga ko tutaraswa nk'uko abandi baraswa, ariko Uwiteka aturinda muri byose. Ntacyo namushinja kuba Imana nta bavandimwe bo mu maraso mfite, ariko nkaba mfite abavandimwe mu buryo bw'umwuka. Umugabo wanjye nta kazi, ariko nkaba mbayeho. Ibyo ni Imana, ni imbaraga z'Imana, kandi ibyo nabyo ni ubuhamya Imana iri kurema, kuko nabwo ngiye kubuta. Brezile ngiye kubuta, ejo bundi Imana yamara gukurembera, ngiye kubuta nabwo nzaza noneho mbwira abandi bantu nabo bakiri muri iryo. Kuko umuntu w'Imana igenda imwigisha, kandi imwigisha kubera ko hari impamvu, kugira ngo azakure benshi. Yes, Imana igumugisha mwinshi cyane. Tunezerewe Imana yuko yongeye kutuganiza amagambo meza binyuze mu buhamya bwa Isimbi Clarisse, kandi dukomeza gukomeza n'abantu bakiri mu butayu nk'ubwo Clarisse arimo uyu munsi wa none, butayu bw'ubukene. Nubwo Imana igusuye nyine ikwambika agasura nyine abantu bagucishemo ijisho kubera Imana. Yego, hanyuma ikigeragezo cyo kwangangwa n'imiryango nacyo ni ikigeragezo gikomera, kandi gikomera cyane. Iyo bifatanyije n'ubushomeri nabyo bibindi bindi. Agatonde nshime famiye y'umugabo wanjye, ntago higeze injugunya gutyo, burya hari igihe abantu wenda dushobora kubana gutyo, wenda nibyo bikomera bize, ariko akagera akanarambirwa akavuga ati ariko si ubundi umugore uzabyara famiye ikamwanga ntimusure nigire gute. Famiye y'umugabo wanjye ndayishimiye, n'umugabo wanjye by'ukuri by'umwihariko nawe ndamushimiye, wemeye ko ntanga n'ubu buhamya na buriya bwa mbere nabwo nkabutanga. Imana imuhe umugisha. Reka rero dusubikire aha ngaha, dushimira cyane abakunzi baza muri cyo badukurikiye. Nshimira umuntu wese wagejeje kuri aya masaha 2:26:67, ariko harimo ibintu bikomeye cyane, nayo mpamvu twavuze ngo ntabwo tugomba kubikatamo kabiri, ahubwo tugomba kubyumva byose bikagira icyo bisigira abantu badukurikiye. Mbere yuko dusoza n'isengesho, turaza gusaba n'ubundi Isimbi adusoreze aduha nimero ye kugira ngo abantu bazifuza kumuvugisha, bifuza kugira byinshi bamenye cyangwa basobanukirwa, bifuza ubujyanama, bifuza gusengerwa cyangwa se mu bundi buryo nge ntazi bazabashe kumugeraho byoroshye, hanyuma aze gusoza noneho asengera ubwoko bw'Imana. Yesu aguha umugisha mwinshi. Murakoze cyane. Nimero yanjye ni 0782 8711 20. 0782 8711 20. Reka dusenge. Mana Data wa twese, so Umwami wacu Yesu Kristo, turagushimye kuri Imana ibasha kurinda umuntu waremye, izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Dusengeye bene Data bose bagiye gufata uyu mwanya bumva ubuhamya, nyemerera Data buzagira icyo bubasigira, buzagira aho bubakura n'aho bubageza. Kandi turasenze kugira ngo Uwiteka abakiri mu bata bw'umwijima ndetse n'abaruhijwe n'ubutayu ugende uboherereho marayika wawe, ubibutse yuko nyuma y'ubuzima hari ubundi, ndetse Mana nta utakura umuntu nta nawe utamugeza. Urakoze kuri Imana yacu, tubisabye tubyingingira mwuka wera mu izina rya Yesu. Amen.